gukira nagize imyaka 25 ndi mu ishyamba rya zone ukiragira ndagiye inka ntegereje ukwezi kumwe kuzashira ndaheba ntazi kubara mwami Yesu haleluya ndagushimiye kuwarinze n'ukuri umusore wacu urinda umukobwa wacu haleluya navuga ngo haleluya mama bikamufata imbaraga zikamufata navuga ngo haleluya mama umwuka wera kamufata arashya mama arashira mama narangiye gusenga ndimo kujya urya ibyo byamurenze byamuzonze ati mwana ibyo bintu bati ni sarongo bakamenya nyine sarongo ni iryo rya n'iryo ryamamaye cyane bose ntabwo bahise bakwitiranya na wa mupfumu bajya numva oya yo yongiye ahantu ningeze gutungurwa nanjye eh ngo sarongo ngo ni ngo ukaze cyane gukore ngo ibintu byo bitangaza oya ati ntabwo ndi sarongo mupfumu ndi umutanzi zaburi nshya turabasuje bakunzi ba zaburi nshya amahoro y'imana n'abane namwe nitwa Jabo Thierry turi kumwe n'umupapa watwibwira nitwa Niyomugabo Jean Marie guturuka I Karambi umurenge ni wa Murundi karere na Kayonza ndo mu Pentecote ndo mu Kristo ku itorero rya Karambi ndo mugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana batanu rero shimye Imana ko ngeze hano kuri Zaburi Nshya Imana ishimwe cyane izina ry'ubyeyi bakwita kwita papa nde mutwa papa Sharoni papa Sharon karame impamvu ngiye ari byo nkunda gukoresha nuko ni izina ry'umugisha yego ni izina ry'umugisha ndarikunda cyane hari rindi bakunze kunyita akunze kunyita Sarongo ndi papa w'impanga Imana yampaye umugisha ku rubyaro ndi papa w'impanga afite abakobwa babiri bari bacutse bafite imyaka 3 abenshi ku mwivuga butumwa bazi Sarongo abantu dusengana ahantu njye njya kubwiriza iyo mvuze Sarongo babyumva vuba cyane cyane ko muri COVID navuze ubutumwa cyane noneho kenshi ku za telefone bati ni Sarongo bakamenya nyine Sarongo ni iryo rya n'iryo ryamamaye cyane bose ntabwo bahise bakwitiranya na wa mupfumu bajya numva oya yo yongiye ahantu ningeze gutungurwa nanjye eh ngo Sarongo ngo ni ngo ukaze cyane gukore ngo ibintu byo bitangaza oya ati ntabwo ndi Sarongo mupfumu ndi umutambyi ndi umutambyi ntabwo ndi umupfumu kuko ushobora kuvuga Sarongo byo bakabyitiranya mpita nimva papa w'impanga kugira ngo naho mpita nkatira kugira ngo abantu basobanukirwe neza kandi ikindi kandi namurebyeho ni umupapa muntu ukuru cyane munini ushaje n'uwambona ntabwo ahita yumva ko ndi Sarongo kandi nanone ikindi abantu batajya bagira impamvu naho kuvuga ngo ni umugisha hari umubyeyi umwe nari ndi gusoma ejo bundi yanditse aravuga ngo ni umugisha kugira abana kuko ni ikintu amafaranga adatanga aravuga ngo kuba umugabo ateye inda simbaragaze ni umugisha Imana itanze kuba umudamu atwite akabyara simbaragaze ni umugisha Imana itanze kuko ngo ushobora kuba ufite byose ariko ibyo bikanga ndavuga ati mbifiteho kanose ufite akanose ndakavuga nanjye mukanya karibu cyane reka dusenge twiragize Imana abadukurikiye babe hamwe natwe kugira ngo twumve icyo Imana yaduteguriye kuko naje gusobanukirwa ko buri gihe cyose turi imbere y'Imana cyangwa se buri gihe cyose tugiye gukora kuko n'ubundi duhora imbere y'Imana ko tugiye gukora imitima yacu umurimo w'Imana tugomba nanone kuyerekeza ku Mana kuko ariyo byose kuko igihe cyose burya Satani aba ari arekereje ari hafi kugira ngo aturogoye ariko iyo umwuka wera ari kumwe natwe aturindira umutekano hari umuntu umwe wavuze ejo bundi ari mu kubwiriza aravuga ngo umwuka wera ngo nimaniye ko namukunze cyane nitoje n'Imana imuha umugisha mudutunga umwuka wera nk'amaneko ako kantu karamfashije muri iyi minsi nayo ndi kari kumfasha Imana ishimwe cyane kadusenge Imana yacu tushyire bugufi cyane turagushimye kuba dukora umurimo wawe si uko turi beza si uko turi ab'igikundiro si uko turi abanyabwenge cyangwa se abakiranutsi yego Yesu ahubwo n'ubuntu bwawe watugiriye kugira ngo tube nk'abana bakore iwabo haleluya kandi mu kugukorera
nubwo twebwe twibwira ko ari weho wunguka ariko ni twebwe twunguka ku mugisha utanga no mu byo dukorera uduha umugisha urenzo twari tugenewe kandi ibyo ngibyo bikadufasha bikadusubiza mu rugendo banokira kubana natwe Yesu mana turakuraritse umwuka wera aze abe muri twebwe ugiye kuvuga abwiriza avuga ubuhamya ibi byose biyoborwe n'umwuka wera abiherekeze ntaba ari twebwe nabo twifuza ko ari twebwe tugaragara ubwo twebwe twambaye inyama n'amaraso abantu turibeshya yego nta nubwo twabasha kwemeza umuntu niko kuri ariko bibiliya yarambwiye ngo umwuka niwe wemeza yego twebwe umurimo wacu no kuvuga no kugira ngo tukwemere ducishemo ibyawe ushimwe yuko waduhaye umwanya kandi nsabiye umugisha ni mwene data kuba yemeye kuba agiye gukoreshwa nawe kuko hari abari kubyanga turakuraritse rero ubane n'imitima yacu ndetse n'abadukurikiye mu izina rya Yesu Kristo mbisabiye nizeye amen karibu murakoze tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana mfite ijambo ry'Imana tujye kuganiraho n'abanteze amatwi ni ijambo ry'Imana nahaye intego ivuga ngo iyo wubaka niyo uzabamo iyo wubaka niyo uzabamo iryo ni ryo jambo riri kumfasha muri iyi minsi ryagiye rimfasha no mu buzima bwanjye mpereje inyuma y'amaso yanjye iryo jambo rero turarisanga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo gice ubutumwa bwiza katuhagere ko bwanditswe na Matayo ni igice cya karindwi igice ni cya karindwi umurongo ni wa 24 igice ni cya karindwi umurongo ni wa 24 hari dusa tubona intego y'umutwe w'ijambo uravuga ngo inzu yo ku rutare niyo ku musenyi reka nsome ku murongo wa 24 avuga ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imivu iratemba imvura iragwa imivu iratemba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare 23 kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi 27 imvura iragwa imivu iratemba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini 28 Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose ba bantu batangazwa no kwigisha kwe kuko yabigishaga nk'ufite ubutware ntase na babanditsi babo nimwakereza ijambo ry'Imana abantu badukurikiye navuze ko iri jambo ry'Imana narihaye intego ivuga ngo iyo wubaka niyo uzabamo bene data uyu muntu impamvu ntangije ijambo ry'Imana ndashaka kubanza kuvuga Imana imirimo yakoze Imana yakoze imirimo nge mureba imbere yanyu nicaye imbere yanyu hari nige nzavuga mpagaze ariko uyu munsi bingo nkuko tuganira nicaye ntacyo bitwaye muranyemerera Imana ibaho umugisha uyu muntu uhagaze imbere yanyu maje gusomira ijambo ry'Imana ni umuntu Imana mu gihugu cyo mu ijuru iheruka kuzahura amuvanye mu ishyamba haleluya uyu muntu hamaje gusoma ijambo ry'Imana nabwe ko nitwa niyo mugabo Jean Marie kubatari bahari maze iminsi Imana mu gihugu cyo mu ijuru nkuye mu ishyamba rya zone ahantu bita muri Gashora Gashora ka Bugesera ni hariya Imana niheruka kunzahurira niheruka kunkura mu ishyamba nagira ngo mbanze mbabwire ko nzi gusoma no kwandika
Imana ishimwe cyane. Ndahamya neza ko munkurikiye ni nge wasomye ni ntabwo njyambwira umuntu ngo asomere kubera ko ndabikunda. Gukurikira ijambo. Yego. Namenye gusoma mbishaka. Namenye gusoma mbishaka narababaye nagize agahinda hari igikomere cya mbere nagize Imana mu gihugu cyo mu ijuru yabanje kunyomora. Yanyomoye igikomere cyo kumenya cyo kutamenya gusoma no kwandika. Ntabwo nari nzi gusoma no kwandika ndeshya gutya. Namenye gusoma ndeshya gutya ngana ntya uretse ko imyaka mfite atari yo nari mfite ariko njyewe nanganye ntya ndeshya ntya ntazi gusoma ntazi no ntazi n'imisigizi cy'umweru nigize ukwezi ntayize nari narataganganye ariko Imana itagira uko ibigenza iza kureba isanga nkwiye kuzavamo umuntu wabasha kugira ijya abwira abantu bayo igihe gikwiriye nza kumenya n'amakuru ko no kuntinza muri ubwo buzima yari ama episode yaba ibitabo irimo kundundira kugira ngo nzayibwirire abantu bayo ku isi. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Nuko ntangije nabaye mu ishyamba rya zone reka manze ntangire mbere yuko nkizwa nge ntabwo nakishijwe. Nagiriwe ubuntu. Iri jambo abantu bankurikiye ndarisobanura cyane kugira ngo baryumve nge sinakishijwe nagira ubuntu. Ndashaka kubanza kuvuga ijambo ryitwa gukizwa. Gukizwa umuntu hari umuntu ukizwa ibintu imitwaro hari abantu babarushye hari abantu babarushye bene data munkurikira ahantu barushye hano hanze hari abantu baruhijwe n'ubusambanyi baruhijwe n'ubujura baruhijwe n'ugupfumagura baruhijwe mbese ingeso mbi n'ubusinzi mu kabare kurwana mbese ibintu byose ibyo bose ubwo ni urushye. Uwo muntu rero yagira umugisha kumva ahantu bavuga Imana agakizwa uwo muntu niyo byita gukizwa. Nibyo bita gukizwa abakijwa avuye mu byaha avuye mu bujura avuye mu busambanyi avuye mu butinganye byose mbese abakijijwe uwo muntu mu by'ukuri abarushye. Iyo uwo muntu abonye umugira neza Yesu akumva Yesu ubasha gutanga amahoro utanga agakiza uwo muntu akamumenya abasha kumuruhura uwo muntu ntabakijijwe rata abakijijwe umuntu abakijijwe. Noneho hari undi muntu ugirirwa umuntu rero niwe ashaka kuvuga ariwe njyewe wicaye aha hantu nge nagiriwe ubuntu. Impamvu mvuze maje gusobanura gukizwa icyo ari cyo niyo mpamvu mvuze ngo sinakijwe nagiriwe ubuntu nayo magambo nagira ngo mpaye nsobanure none nagira ngo twumve noneho ko muyumvishe umaje kumva gukizwa icyo ari cyo. Ni umuntu ukizwa ibyo byaramuzengereje byaramugize imbata uwo muntu abakijijwe. Noneho njye impamvu ntakijwe nagiriwe ubuntu nuko njyewe nagiriwe ubuntu ndi umwana muto sinigeze nkizwa nta byaha ntabwo inagasambana sinigeze nsambana sinzi gusambana uko bimera sinigeze nkura ku mabere y'abakobwa sinigeze njya kuba mu kabare sindanguje sindisha mu kanwa kanjye ngo numve ikintu kimera numva ntakijwe numva naragiriwe ubuntu se nagiriwe ubuntu n'Imana. Ubwo rero nakijwe mfite imyaka 12 nkizwa ndi kumwe n'abandi bana tugiye mu muhanda kumwe abana bagenda ku kukina ibicokoro twebwe twavuye navukiye ahantu mu cyaro hataba inzu nziza zitaba batagira inzu zirimo umuriro zitagira mbese abana bakunda ahantu ku masima bya bicokoro murabireba abana bakina murabireba bakunda ahantu nyine hari hari isima hanyerera cyane ku buryo kirukanka cyane niho twajyaga tujya guhiga rero ibyo byabaga ahantu bita kuri ku ikomine kera na mciye akenge maze imyaka itari mike bivuze ku ikomine ku ikomine nicyo gihe. Noneho dufata ibicokori tujya gushakisha dukinira n'abandi bana noneho njye mbitwara kuko nari mfite igipira nta myenda twagiraga twambaga ibipira bigeze hasi igipira kirimo byose ubwo noneho nagifata gutya nshyiramo ibicokoro byinshi cyane ntabashaka kubara ubwo turagenda tugeze mu muhanda numva abaririmbyi bararirimba twataha akana gatoya numva barimo bararirimba abantu barimo bararirimba ibintu by'Imana ntega amatwi ndetse abantu numva bari kuririmba ni ibiki bari kuririmba ndebye mu ikoni gutya mbona n'abantu bahingutseyo b'abageni bari ku mbese ni ubukwe bari kumwe n'umugeni n'umukwe bagiye gusezana kuri komine
noneho ndangije bangezeho numva birankuruye numva biranryoha ibyo barimo baravuga barimo kuririmba udukorasi turyoshye numva biri kundyohera cyane muri uko kundyohera nakoze iki nabwiye ba bana ati muzi n'ibindi ati mwakire bino bicokori ndabiba nagira mwigendere njyewe nkurikiye bari abantu wakanwe waje tukagenda ko tugiye gukina ibicokori waje tukagenda oya ntago nkigiye buryo nge numva ibintu bari kuvuga n'abantu biri kundyohera ndabakurikiye n'iyi myenda bambaye imyenda anyine kumwe abageni urabireba nubwamene mbonye abageni numva birankuruye numva bimfasha ahantu ku mutima ndabakurikira tuba turagiye tugeze kuri komine nkajya nshaka kwicara hande y'abageni ngo ndebe nge ndunguruka numva nshaka kureba abageni ariko njyewe bamenye ko ndi umwana wo kwa runaka ariko njyewe ntabamenye noneho ndangije ndegera muri uko kubegera ngo ndebe umugeni numva birimo kunezeza cyane nuko barasezerana kuri komine bavayo bahita bakomeza bajya ku rusengero kuri paruwasi baraba pantekote ntabwo nari nzaba pantekote ngo ni iki ndi mutoya noneho muri uko kujya ku rusengero tugeze ku rusengero pasiteri arasenga arasenga aravuga ati mwami Yesu mana igira neza turagushimiye ko warinze abakwe urinda abageni mwami Imana isumba byose wa muzi kwe dutegereje turawubonye n'uyu uhabwa icyubahiro haleluya yavuga ngo haleluya imbaraga z'umva z'Imana zikamfata noneho bikanerura imbaraga z'Imana zikanerura simenye ibinterura ibyo ari byo ahubwo abantu baricanye bavuga ati we akano kana ko karimo kakuderanja kumbe nanjye sinzi numvaga indi sinshya ndiho ntabwo numvaga bwa buzima mbese bwari ubundi buzima abantu bajya buzura umwuka wera bafata no ku mbaraga z'umwuka wera murimo kubyumva cyane utarawuzura nawe umukumbuje n'utarawuzura icyo nawe umukumbuje azabyumva namara kubyinjiramo neza aretse ibya nureka ibyo urimo uzabyumva gusa abawuzura wowe bashobora kubyumva cyane noneho ubwo uko pasiteri asenga rya sengesho nge ndimo ndaboroka isengesho ari gusenga muri uko kuboroka ndimo kubishyira umutwe nari nzi ubwenge navukanye icyo bita amadatanga hari ubwenge umwana yonka muri nyina ubwo bwenge narabuvukanye ahubwo icyo ntari mfite ni ubwa mwarimu ntabwo ubwo nakabubona ubwo ndataha barasoza basoza gusezerana basoje gusezerana turataha tugeze hafi noneho y'uwo umusore nabwiye ko nitwa Niyomugabo Jean Marie ariko siko nitwaga tugiye witwaga nde nitwaga Abel Niyosaba aho ngaho rero ndahatinda kuko haramfasha cyane uko nahindura izina nubwo bukwe muhumure naje mbibabwira noneho abaririmbyi umuririmbyi umwe bateye ikorasi aravuga ngo hafi yaho niho tugeze kwa Jean Marie tugiye kuhagera umuntu wakoresheje ubukwe ibintu byiza nk'ibi ngibi usenga ahantu heza habaho ibintu bifata umuntu bikamuryohera yitwa Jean Marie uyu muntu rero ndavuga ati mana uyu muntu witwa Jean Marie nanjye ndashaka ninkura nkaba umusore nanjye nzajya gusengera ndashaka no ko mu gitondo ndashaka ko njyana n'abana n'uyu muntu akanjyana tukagaruka hano hantu yasengeye nanjye noneho ninkura nzabatizwe nimara kubatizwa nzitwa Jean Marie nanjye nzahure ubwoko bwa Jean Marie umva ikivugwa ni ibyaka cumi n'ibiri ibi icyifuzo nisengera ako kanya kuko asengera ahantu heza bagira ibintu bifata umuntu bikamuryohera bifurije kuzura umwuka wera nuko rikose niba haba ikintu kiryoha ni ukuzura umwuka wera imbaraga iyo ufashwe n'imbaraga z'amavuta y'umwuka ugeza ku yindi si y'umwuka wera nta kintu kiryoha nkabyo ntacyo nabonye kibaho yego wenda bakiriya bafite ibintu byabaryoheye ariko njyewe sinzi niba kibaho ariko nta kintu kibaho agakiza kukaryoha umwuka wera nicyo kintu umwuka wera kikuryohera ntutekereze indi mibare yego tiyeri kamara n'abakire bajya ahantu ariko akaza gutekereza imibare kuhishyura ariko kuzura umwuka ikintu cyaryoheye urumva cyanejeje mu buzima mbese simutse gatoya kikanyohera ni urugo Imana yanyubakiye ni ku munsi w'ubukwe bwanjye naranezerewe ariko ibyishimo nagize ntabwo biragera ku byishimo nagize ntacyo umwuka wera ntibirageraho nyine impamvu nibyo nakubwira buri kindi cyose byishimo umuntu agira mu buzima yego bizana n'imibare
Kama ati nubatsurugo ati biraneje cyakugata tuzabate hajye ubundi bunyuma icyo umwero tuza iyo mibare kaza. Ikaza. Ariko umuntu yuzuye umwuka we. Yuzuye umwuka we rarata. Akirengaho. Ako ndabanza wuzura. Nakubonye. Nawe wuzura. Nakubonye. Yesu nashima cyane. Ah noneho tuba turatashye numva icyifu nimba nariteye mu gutwi k'umuntu wakoze ubukwe usengera ahantu heza bagira ibintu bifata umuntu bikamuryohera yitwa jamari twaratashye tugeze mu rugo aho haba y'ubukwe mbona hari inzu karakaza gatoya tsiyeri karakaza gato ariko mu 1998 inzu y'amategura yari inzu yabaga ari umuntu ukomeye cyane uwo mugabo yari umudiyakoni n'umukobwa ari umudiyakoni yitwaga Jamari noneho rero afite inzu y'amategura ariko y'ibyumba nka bibiri n'ibyumba bibiri na saro noneho rero nyirebye sanga ni inzu iriho amarangi y'ubururu ako nyine inzugi nyine z'ibiti nyine nyine ako hate nyine haburira mbese twese tubyemere ko kiriya gihe n'inzu z'ibiti zari inzu rukoze mu giti yes rwari rukomeye yee rwarugira rukoze mu biti kuko njyewe iwacu urugi rwari zari imbingo baparasa ukuntu kuko waryama ukareba hanze iriya ngoho rwarugi rw'imbaho aho kureba akatahengereza muti yewe kana cyane nubwo buryo noneho njye n'inzu twararagamo iwacu naryamaga njyewe nkareba hanze kandi ndi mu nzu imvura ikagwa yagwa ikanyagirira mu nzu kandi ndi mu nzu nkajya n'umusi rutara nari kansangamo kandi ndi mu nzu wumva noneho sanga n'inzu y'amategura umuntu yarakomeye we yarakomeye umuntu cyane noneho rero ndanyije amatwite ndashaka nanjye ko nzaba umuntu ukomeye nka Jamari ukazama izina Jamari nkabatizwa nkitwa Jamari namara kubatizwa nimba umusore mana uzaba ubwe nk'ubwa Jamari ariko mana uzaba nzumi nk'ijuru nk'iya Jamari kuko iyo nzu ya Jamari ntabwo iwacu yahabaga n'umuryango sinigeze nyibonayo ubwo rero ndavuga ati mana ndashaka kuzama inzu nk'iya Jamari ngira icyo cyifuzo gutyo mu mutima wanjye ndangije ngiye gutaha ako nkumva ashaka guhobera nkumva ashaka kubakuraho umugisha nkumva ashaka kubakuraho nkumva niba ahobera bya bintu byawe nandi bisigarana mbitware umva kwizana n'imfite n'umwana mutoya n'imfite kwizana guteye ubwoba nkumva ashaka kubahobera n'imfite agaceri ka veni noneho ubwo noneho ndavuga ati kari agaceri ko kujya kugura amandazi nabugure babyitaga ibidiya noneho rero ndakabika noneho mba nyine gutanga twa tunuza kutumva Europe nanye ndabati nanye mu mako kantu shyiramo amafaranga nanye impano imba ndakabatse kumbe ndashaka ngo mpobere nde umugeni ndangije nkakuramo muri uko kugakuramo mishyiramo ka gaceri kanjye maze ugashyiramo ingenda ngiye kugira ngo mpobere abageni mbakureho umugisha wo kuzabujya nanjye kuzabona ubukwe nk'ubwabo mbese nicyo kintu kiri mu bwonko bwanjye ndangije mwombaje guhobera umugeni mpobeye n'umusore ngiye kugenda afata akaboko ati buretse banza baramfotora ukuntu areshyaga nindi gato ikindi narishwe n'ubuyoka akada kageraga iriya mbese n'umwana wishwe n'inzoka akada nendaga kuri cyane mbese Yesu yangiriye neza aranzamura gakeya arankoza ndavuga gufatika imetero imwe na 35 mbese ngo ntari muremure imana yakukujije noneho ndangije ahita mu muntu ati genda ugabure kano kana kakoze twagendanye kuva mu gitondo kashonje ngenda ukagaburira bagiye banshyira ahantu abandi bamaje kwarurira ku nkoko basutse ku ntara bashyize amakoma ni kuvuga ngo abantu benshi barye ati wowe banza urye numara kurya uhite witahira unanywe n'umutobe donguriye noneho ndarya mbanza njya kuba inyama njya ku muceri wawe ndutukuye bawukaranze neza umuceri ubwambere nk'ubonye ntarya umuceri iwacu nagize imyaka ntarya umuceri utukuza utyo ubwo ndabanza ndawurya kabondo karaza kaje noneho abatoro wite n'ibi binyama ndabiriye maje kubirya nahise mpaguruka hatahangiye ngeze mu rugo mama ati wiriwe he ndagukubita ntagunyira kuva mu gitondo ntagunyira wiriwe ujya kuzererera he wiriwe ati mama ndakubwira ibintu byiza nabonye nahuye nabyo nawe n'ubyumva ntago nkubita mvuye gutambuka mama uzi ko ninde kuzakora ubukwe nanjye umujinya wahise ushira kandi habitaho no gukubita akantu kusutyo ukurashya gutyo ubona uzakora ubukwe uzaba umugabo ryari kungana gutyo ngo ukore ubukwe aka kanya ati ngenzaba Jamari rwose ngenzaba Jamari nanjye nzabona ubukwe nk'ubwa Jamari aha ndangije mama
abarashishije araruriya yaruye kuko iwacu mama nta muntu wasengaga imana nta bajyaga gusenga kuri Noheli gusa niyo mpamvu bumvishe baririmba abageni ngiye numvishe bari inumva binkoza ahantu ntabwo nakumva abantu baririmba nta ndirimbo y'Imana ni wacu nta radio yigeze haba ngo numve indirimbo basi baririmba kuri muri radio ahubwo numvishe umunsi baririmba ngiye numva binkoza ahantu ubwo mama yaruye ati mama tuburetse buretse senge urumva mama buretse senge ngewe rwose umupasiteri yasenze ahantu twagiye muri ubwo bukwe yasenze kumbe nge na porote ryasengejo pasiteri yasengeye ubukwe noneho nge nari porote kandi ryaryoye ndumva ati mureke mpaye nsengere ibintu biryo pasiteri we yasenze nabifashe mwami Yesu turagushimiye ko warinze umukwe n'umugeni uturindira abana yatariki yari igeze n'iyi mwami Yesu haleluya ndagushimiye ko warinze n'ukuri umusore wacu urinda umukobwa wacu haleluya navuga ngo haleluya mama bikamufata imbaraga zikamufata navuga ngo haleluya mama umwuka we akamufata arashya mama arashira mama narangi gusenga ndimo kugira gutya ibyo byamurenze byamuzonze mwana ibyo bintu bikaze biryoshye gutyo bivanye heko urimo gusenga avuga ngo haleluya sinzi ibintu biri kumfata n'ibiki imbaraga z'umwuka wera zo zifashe mama zimufata ku kanya mama na yari umuntu wibereye iyo ngiyo yenga inzoga za data gusa yibereye iyo ngiyo ntiyari azi ibintu byo gusenga ntiyazi ibyo aribyo ariko iryo joro ryo sengesho nasenze mama yafashwe n'imbaraga z'umwuka wera ziramuha ko kuri nafata wiriya niwe ziramufata zimaje kumufata maje gusenga bati ibyo bintu byanyoye biranyoheye mu gitondo tujyane aho hantu wasengeye unjyaneyo kayita tegeda mu gitondo nambaye kwa kundi ni bintu by'ibyaha gusa nambaye na mama ntiyigeze ategeza ko atambaye neza atafite igitenge ntiyigeze bitekerezaho twabyutse dukaraba turagenda tugeze mu muhanda duhura n'umubyeyi umwe ntabwo mwibuka neza arangije arambwira ati none se wowe n'umwana wawe mugiye he atewe ati umwana wanjye yarasenze ibintu ejo sinzi ahantu yiriwe aje asenze ibintu biramfata biranyohera navuga ati najye kunyereka abantu yabikuye niho ngiye kureba rwose ati nikwinka neza niho nari ndi kujya ati none tujyane rwose nuko tuba turagiye imana ishimwe kimwe mu kantu gatoroka nkorogoye abantu bakwiriye kwigamo aho ngaho ukuvuga ngo imbaraga z'ubwo bukwe ubwo bwari ubukwe bwera havuyemo gukizwa kw'abantu babiri mama yawe ni butuza ariko ni budufata bivuze ngo rero ubundi buri kintu cyose kiba mu rusengero umuhango w'ubukwe rero abona arantu namwe bahamagara umuntu wo kwihana none se mwiyegwe ku kimwakijwemo nuko imana buri cyose bifitemo intego yo abantu bakwiriye kujya bakora ubukwe bwera bakarikwiye kujya babusengera kuko nivuga butumwa rikomeye si umushinga wabo ntabwo ari uwabo kuko uyu munsi Thierry uyu munsi ubwo bukwe nakirijwemo nanjye abo maje gusengera bakijijwe kubera njye waturutse mu bise bya bwa bukwe uyu munsi abantu njya kubwiriza na kubwiriza njya ngira umugisha bagafata za konseri bakayishyira nk'ahantu mu gasantere hari ubuntu bw'ububare ibyo nabivugira Kabeza mu ishyamba kwa mwana witwa Basesa ntigeze njya kubwirizayo igiterane gishyira hafi neza ahantu mu burembo bahita mu burembo niba ari mu burembo aho ngaho ariko nabonye abasinzi barambika hasi inzoga ati tugire uriya muntu dusenge uriya muntu imana yagiriye neza tujye abantu barakizwa bareke urumva bise byaki bya bwa bukwe urumva navuye mu bise bya bwa bukwe bwera ubukwe ni bwiza cyane imana mu ijuru umuntu wishyingira we abahombye kabiri abasore bankurikiye namwe nk'abakobwa mwe mwihangane ndaza kubabwira ho gakeya nitugera imbere ndaza kubasobanura gake ku basore bumva ngo zise ngo ubukwe ngo twabushobora ngo byagenda bite nabonye imana ikora ubukwe ku muntu wayubashye iyo wayubahishije imana irakubahisha ititaye ngo nta miryango ufite kwa Yesu nta mfubyi ibayo kwa Yesu nta mukene ubayo iyo Yesu upfa ko wamwemere gusa agakora iyo wamwemere ngo aza akore Yesu araza agakora ubundi ikibazo si uko ari ukwemerera Yesu ahubwo ikibazo ni uko badasobanukirwa yuko ariwe data rata imana iguha umugisha umbaye kuremba nk'ukoze mu ntoki ni ukuri rwose niwe data ubundi ipfubye ngo sifite data ngo sifite imiryango nge nabonye Yesu yaraje akavuga ngo ni nge se w'imfubye yego akabangiye umugabo w'abapfakazi ahubwo ikibazo ntabwo bizera ko uwo mugabo ashoboye ntibabyizera kandi ubwo banizera ko se ari wese w'imfubyi unyibukije umuririmbyi umwe nakunze cyane witwa Muhimpundu ni umudivanisiti yaririmbye indirimbo
inkora ahantu inkora ku mutima iravuga ngo wibwira irimo amagambo avuga ngo wibwira Yesu ko ufite ibibazo ahubwo ngo ubwira ibyo bibazo ko ufite Yesu yego uyerenze urwego rwo gutakira Yesu kuko yarazi neza ku bibazo mbere y'uko abijyamo Yesu we yarabizi ahubwo abwira ibyo bibazo byamwibesheho ko Yesu ahari ayo magambo nayo ubwenge kandi akomeza arakomeye cyane tubwire ibibazo ko dufite data dufite umurengezi kuko byo bije biza bishango bigwibeshe nyine mbese bikore kiko birangiye mbese birangiye mbese nta wundi buzima ariko iyo utinyutse ukabyibuta ko ufite umurengezi ufite uwakubambiwe ufite uwabinesha biragatewe stop tanduriya muntu atandukanye umuntu ufite umurengezi w'umugabo wabambwe ku musaraba we aramufite aranamwirata uriya muntu itonde bita bigenza agakeye abantu bakwiriye rero kwizera imana abantu kwizera imana bagasobanukirwa bakamenya mu gushidikanya yego nuko ndangije twaragiye ubwo ntago byatinze mama aragenda arakizwa nanjye ndagenda nyine ndapfukama barasengera ntabyahana mfite ubu ndajya kwatura sinakamenya ibintu by'imico mibi by'ibyaha ntabyo nakamenya nagiye nuko nyine nanjye barasengera dukizwa gutyo uwo munsi reka dusimbuka gatoya reka dusimbuke tugwe aho wagiye mu ishyamba reka rero mfite nsimbukirayo ndashaka mbanze ngiye ntavuze aho ijamari ryavuye naba mbatuburi ubwo barangiye bakubati ngiye kubatizwa nagiye ndicara nkora imibare buri ibintu byose ni imibare nkora imibare batemana nyitwa Berlin niyo saba muri karitsiye tseri muri karitsiye hari umukobwa witwaga Niyosaba akagira amafuti none nakora agakosa Niyosaba byose niko byabaye nkarushaho kuryanga noneho Niyosaba akaba Niyosaba nanjye nawe ati mani ndashaka ese ko Niyosaba numva ndyanga nundi ari iry'abakobwa uretse ko abahungu barayitwa ntabwo ari iry'abakobwa ahubwo bose nabonye bayita ariko njyewe nari narishyizemo ngo ni iry'abakobwa cyane ko bagira n'amafuti urumva ni uko ari we wari wakuze ubona imbere yawe iyi niwe nabaga imbere yanjye twitiranwa nta wundi muntu twitiranwaga w'umuhungu nitwitiranwa n'umukobwa kandi w'umunyamafuti none umunyamafuti noneho bikarushaho gutuma ndyanga nkora imibare n'abate mana oke niyo saba sindishaka ahubwo niyo mugabo niyo saba saba wayikora nkayindamo niyo mugabo ntabwo byahura noneho abere nkahita nikihura nkahita ashyiraho kuko nshaka kugira ngo nzabeho niba ubukwe bwa Jamari wahita mpinduramo nkafata saba nkashyiraho niyo mugabo noneho abere nkahita nikihura nkahita ashyiraho niyo mugabo Jamari ntibyagenda nawe kubera ngo mbone rya zina rya bwa bukwe noneho ntangije imba ndavuze ati niyo mugabo Jamari mba niruka zimbwira mama ati none se mama niyo mugabo Jamari biragendana sinumva se bigendanye none se mama uranyemera se nzabyitwe uzagenda ubaze so ntiwakwise ubaze so nabyemera nta kibazo nagenda mwegera ndamunezeza papa none se papa nyine ucyumva nagiye mu bapantekote nyine abantu b'abakirisitu ubona ko dusigaye dusenga papa wanjye rwose papa yatwubaga yadukundiraga kuko dusenga rwose ntiyatubataga mama igihe cyo kwenga inzoga yaramurekaga akohereza nk'abakozi bakagenda bakenga izo nzoga ziwe akatubikira umutobe ku ruhande w'abapantekote tukinywera umutobe wacu ubwo rero none ndamwigira ati papa nshaka nti rero ndanababeshyera ahubwo impamvu nziza mfite ijambo rivuga ngo imana izahembera abantu impamvu yatumye bakora ibyo bakoraga iryo jambo naryo rimaze iminsi rimfasha nakoze icyaha cyo kubeshya ariko impamvu inteye kubeshya ari nziza ntabwo ari nziza iyo mpamvu kwari ukugira ngo mbone Jamari mbone Jamari nzabone ubukwe kuko n'umwana ntinabona Jamari ntazabona ubukwe nibyo byiringiro byanjye nari mfite ubwo noneho bintera kubeshya mbeshyira itorero rero barambwiye mu itorero ngo mazina nzayahindure ngo mbatizwe ngo ndi y'abakirisitu ngo bapate kote nkurese ngo ahisemo yahe mwana we nyine nahisemo niyo mugabo Jamari hati rwose igenda yitwe rwose tugenda rwose batizwe nta kintu bitwaye ubwo nahisemo ari iki ndetse nyine njya kubatizwa niyo mugabo Jamari akadusoma iyo twigendere maze kubatizwa data yaje kugira yahise atangira kwangirika atangira kugenda mu bagore aza gushaka undi mugore wa kabiri ashatse umugore wa kabiri ahita aza jujubya mama amaze kumuzengereza
mama tubona neza ubuzima burarangiye tubona biranze bwo nta guhinga nta kugira ute mbona birakaze data kajya tubwira ati tujye tujya gukura ibijumba aho mukadata yahinze none uyu muruko kujya gukura ibijumba nibikoro yitaga ibikoro ntabwo byihingwa cyane ariko ibikoro iwacu barabihingaga noneho mukadata za kudusangamo nyine muri umuntu wanjye mwabigoryimwe mwege munkurire amateke mugeze muyahinga nose ko papa atubwiye ngo tuzaze tuza gukura ko mama atagihinga yarwaye tujye tuza tukuremo hano ati ngiye gushinga mu giti gisongoye wowe niyo saba nirwaga niyo saba nzagenda iki giti ngende ngushingeho mpite fata naho kandi umuntu akabona ko nkashingeho ubundi muzaribwe n'inkongoro mbwira mu mwanya tunase harimo n'ibintu by'ibisongo bazadusogota mu giti mu hano mu murima mwana wa mama ngiye mbaye ngiye ngiye guhunga urumva ngiye guhunga ubuzima ntabwo nabushobora imana imyoreje akana k'agahungu twaza tubiri tw'uduhungu turaza turamfata tugiye gushaka amafaranga we amafaranga se n'ibiki shawe ati amafaranga ni ibintu bavunjisha mu ishyamba wakorera yonyine urumva iwacu hariyo za gashora urumva ati ni ibintu mu ishyamba rya zone hariya ngo ujyayo ugakorera amafaranga menshi cyane ngo kamwe hari abantu ngo bitwa abajonjo urumva utwana tuba tuzi ubwenge tuzi ibintu by'ubucakura bazi ibintu byo gushinga amafaranga cyane ati rero batanga amafaranga y'amadolari amadolari neza amadolari bigenda bite amadolari uravunjisha wamara kuvunjisha ukawita umukire byihuse ukawita umukire ati tugende yose banjyana buku turagenda tugeze kamabuye hari umudugudu witwa abajonjo kamabuye ni abantu bavuye i Burundi bafite ni ku mupaka iyo wambutse umupaka w'u Burundi winjira mu Rwanda yego niho kamabuye aho rero aho abantu kugira ngo bahumbe neza bajyaga baca umugani ngo isharenzi kamabuye isharenzi kamabuye bivuze ngo yambutse ese ntaho waturutse ntabyo nari nzi imana iguhumugisha abahigiye bahigaga muri iriya shyamba rya yes yari yirukaga ikarenga kamwe gakomeza yandega kamabuye rero yahitaga yambuka i Burundi kenshi ntibayikurikiraga yego yes uwo mugani imana iguhumugisha urakoze cyane noneho barambwira abajonjo rero ni abantu bavanye inka nyinshi i Burundi izo nka zabaga muri iryo shyamba rya zone muri ibyo bihe zari z'abo bantu bavuye i Burundi noneho rero tuhageze umusaza arambwira ati wowe arebye ukuntu ndakana gatoya tubazanye ngo uhembe ibiceri 400 akandi karange ngo urate mva atayo ni amadolari mwana ati nta kibazo yemere ntubaze nayo kuyemera se nenzi ngo ni menshi y'amake ntabyo narinze sinarinze kubara cyangwa se sinzi ngo ukwezi gutangira ryari sinzi ngo icyumweru gitangira cyangwa kirangira ryari ntabyo narinzi kubara uko ni ko kuri k'umukirisitu sinzi ko hari iminsi igize icyumweru ntabyo narinzi ubwo mba ninjiye mu ishyamba ntangiye kuragira abashumba bashaka kunkubita nawe ati ngewe bambwiye ko bazampemba ukwezi ni gushira nzabaha peteroli ariko ntimunkubite nyine ndakana gato k'imyaka 12 mba ninjiye muri iryo shyamba maze kugira ute kubatizwa ijambo ryanjye ryibitseho numva ndangije ndaza njya mu ishyamba ndaragira ukwezi kurashira ukundi kurashira ukundi kurashira umwaka urashira imyaka ibiri irashira itatu irashira ntegereje ko ukwezi kumwe kuzashe kurangira ntazi ngo kwararangiye ukwezi naragiye imyaka itatu ntegereje ko ukwezi kumwe kurangira aka gahungu k'imana rero kicaye imbere yanyu katabawe na Yesu karushye narindushye kugira ngo uragire imyaka itatu utegereje ko ukwezi kumwe kurangira siyeri ni ibintu bikomeye cyane kandi ngewe nkaba nzindi mu munyenga nzi ngo ukwezi ngo kuzashira ba mpembe nibyo nari ndimo nibega mu munyenga kuko ukwezi kuzashira nyirate mpembwe imyaka ishira ari itatu ahantu naje kubimenya vuba ngo mbaza ngo wabimenye ute abashumba baravuga ati jama badutuburiye mwana watwemereye peteroli none imyaka itatu irashize nta kintu wigeze dupangira basi waguze amandazi abiri basi none si ukwezi kwarashize wakinwe hashize imyaka itatu none ngo ukwezi ngo ntikurashira itatu se n'ibiki none se kwitatu bivuze ngo ukwezi kurashize se guhembesha amafaranga menshi cyane hashize imyaka myinshi mbandagiye kwa bose na jate bose none se ukwezi ntikurashira ngo mpembe ati mwana bati nzaguhembe ejo bundi ati ngira nagira ntegereje ejo bundi ko hazagera imyaka icyenda ishira ndi mu ishyamba rya zone ntegereje ko ejo bundi hagera ukwezi kumwe nkitegereje ukwezi kumwe bose nawe se yari mwiza ntabwo ari mwiza kabisa yari umusaza mukuru ntabwo ni mu izina ndamuzi abantu bahita batangira kumwibazaho kuko ntibabyibuka yari umusaza mukuru
ariko nyumbyo myo kubaniye ntabwo yambaniye kuko kubona ko umwana atazi kubara agahita abiprofitiramo kandi afite amafaranga afite amasho yari amasho na masho ntiwazibara izo nka ngo zirangize kuko nagiraga imikumbi y'inyana itabarika sinzi no kuyibara ngo ningahe ariko arangije ibiceri 400 na kuba impemba bya buri kwezi imyaka ishira nagize imyaka 25 ndi mu ishyamba rya zone ukiragira ndagiye inka ntegereje ukwezi kumwe kuzashira ndaheba ntazi kubara kwa ngo winjiye mu ishyamba mfite 12 na ikintu cyaje kubinsaba kubimbwira byo ndavuga ubutaha cyaje kumbwira imyaka yanjye nige navukiye ni Imana na amasengesho ni Imana yasanze nijoro inzaniye mama ati singa uyu mama wawe ati dore ngo uyu mama wawe ati uhora ufite amatsiko igihe wavukiye mubaza igihe wavukiye noneho rero ijwi rambwa ati kumeza ati uyu niwe mama wawe mubaza igihe wavukiye noneho ati mama none se niwe mama ati niwe ninge mama wawe none se navutse ryari mwana wanjye rero wavutse mu kwezi kwa 9 1942 cyo giye wavukiye mitamenye giye navukiye wino no gufata indangamuntu baragenekereje bandika ko nuje 16 urumva uyu munsi indangamuntu yanjye handitsemo ko navutse 91 kandi navutse 82 iyo mwaraje mvuga imyaka yanjye fite sivuga iyindi iri mu ndangamuntu niteka kugira neza nge nivuga imyaka yanjye ariko Imana nshaka ndi kuvuga Imana mundi kuvuga Imana igibasha kuzahura umuntu igibasha komora ibikomera ibikomera Imana yo mu gihe cy'umwijuru igibasha ibasha komora nge yanyomoye uruguma ntekereje ko ntari nzi kwandika ntari nzi gufata bibiliya ndi umukristo nkagenda nta bibiliya nitwaje nta gitabo kindirimo nakwitwaza bajyaga gutora kora muri korali bakavuga ngo reka dutore bagatora jambo bagasanga sinzi kwandika sinzi gusoma agahinda kakanyica ariko Imana mu gihe cyo mu ijuru uyu munsi uyu muntu uri imbere yanyu bavandimwe ndangije kwigisha ishuri rya bibiliya ndangije kwigisha ishuri rya bibiliya nambaye degree ejo bundi nanjye banyambika cya gikanzu gihengetse kiriho na ya ngofero kuri nyine na kakantu gatendera n'igikanzu kigira ku birenge hano ntuza afite ifoto yayo sinzi niba naza kubona ukuntu nza kuyibereka ndangije kwiga ishuri reka mbanze tiri wanyemerera nkabereka niga mu wa mbere primaire mu wa mbere nagiye kwiga mu wa mbere ntusi namenya gusoma gute se nagiye kwiga Imana yanjyanye mu ishuri njya kwiga nuko irabyemera yo ngati mwana wanjye igihe cyo kwiga kirageze njya kwiga ndazashaka kuzakuvanamo muvugabutumwa ejo hazaza uzambwirira abantu ibintu imirimo nkora mwana wanjye ndashaka kujya kwiga harageze ubwo rero numva ko ngomba kujya kugira ute kwiga ubwo rero isaha ageze yo kwiga ndashaka kubereka njya gutangira primaire ukuntu nanganaga hagiye umuntu avuga ibintu ukagira ngo arimo arabeshya reka nzembereka ifoto ngiyi ndayifite hano abantu bo twasenganye cyane barabi dore ifoto ndangije kwiga bambaye muyirebe ifoto maje kwiga dore nguyu uyu ni umushumba wanjye twiganye uyu yamwita niyo bavarisiti uyu ni umushumba uyu munsi ni umushumba wa paruwasi ni umuntu ukomeye cyane nawe twariganye rero ni ibihamya iyi diporome yanditseho send me international iyi ni diporome ikomeye cyane izenguruka ku isi hari n'indi nize bita Emmaus correspondance niryo naryize naryo rinyemera kuzenguruka ibihugu 50 ni afurika igira ibihugu bingahe bitanu na bine noneho rero aho iyo ngiyo mawusira inaniriwe iyi ngiyi send me international ni hita itangirira inkazenguruka ubu Imana yarabyemeye ko mbasha kuba nakwiga amashuri ya bibiliya dore niga ukuntu nanganaga mfite ntazi kubara iminsi igize iki ukwezi n'icyumweru dore ntabwo nari nzi kubara iminsi igize icyumweru aha ngaha mundeba ntabwo nari nagatunga n'5000 byanjye n'5000 nari naragitunga cyitwa icyanjye aha ngaha nayo nzahaye nayo nazaze ni natagangaye ariko Imana mwije bigenza neza iyi foto mureba ni iyi myambaro nambaye nta mwenda n'umwe urimo wanjye ipantaro niyo witwa Gatsinzi yari bosi wanjye i Nyamata niho nakoraga yari umudogiteri umuganga w'amaso ikura deperi n'uyu mukandara nuwe nisha n'umupira nuwe niyi telefone niyo agafotozi namutiye n'izi nsongo ni bya bosi namwe ibyo ngo nzajye nireba igihe runaka Imana izaba yaratabaye ariko uyu munsi nambaye ipantaro yanjye n'itise yanjye n'isahani yanjye sinabitiye n'insongo ni ibyanjye n'ishati nziza cyane niyo
ibihumbi cumi Imana yabikoze neza. Haleluya. Ah, Imana yabikoze neza, ari mpamvu mpagaze imbere yanyu ngira ngo mbabwire Imana ko igihe basha gukura ku cyavu ikicazanya n'ibikomangoma, Imana yabikoze neza. Buri wese yahita yibaza aha uko wasohotse, ni iki cyagusohoye mu ishyamba nyuma y'imyaka 9? Ah, ikintu cyankumbanye mu ishyamba rero. Ah, abana abana twarajyanaga, hamwana w'umuhungu waruzi ubwenge cyane, aruzi ubucakura, uzi abo bantu uburyo bakora, bazi bambura, azi uburyo bakubita n'inkoni nyuma yo kuhembesha, iyo wabonaga uhugiye kubatutira ngo baguhembe, bahitaga bagukubita inkoni zamara bagahita bakwirukana, ukagenda ujyanye imibyimba y'iki y'inkoni. Baramwe ati umwana wa mama, dore imyaka umaze mu ishyamba ni 9, ugiye kwihembesha amafaranga ntibayabona, ahubwo bagukubita bakakuvunagura ingingo zombi, icyaba cyiza ngo natwigendere, ahubwo tugende inzira z'ikigendwa. Ikamubuye n'ahantu heza Thierry. Bene data munkurikiye, Ikamabuye ndahabashimiye, n'abantu b'Ikamabuye barankurikira, nabaye Ikamabuye ahantu bita Itunda baranzi, kuri Niyomugabo Jean Marie mwakora akazi ko mu rugo, naragakoze bikomeye cyane. Noneho Kamabuye hari ahantu bitaga ku ndege, hari igiti cy'umuntu, ni igiti cy'umunyinya, banza iki ndumva ari cy'umunyinya, niba atari cy'umukuyo kicyaraguye haruguru y'isoko. Noneho niho abakeneye akazi bagenda bakitandika, umuntu yajyaga guhaha ku isoko ku ndege, rata Imana iguhe umugisha. Noneho umuntu yajyaga guhaha ibijumba agahita ajya gushaka n'umukozi wo kumutwaza akanabiteka. Natwe aho hantu baramwe ati aho hantu Kamabuye urahagenda, iyo uhageze uricara, noneho umuntu akaza aje kukubwira ati ushoboye gukora akahe kazi nkujyane iwanjye. Tugenda twicara aho hantu rero, mpageze narahicaye, ubwo umuntu abaraje watumye umuntu ngo ajye kumushakira umukozi ku isoko, yaraje angeraho ndamureba n'umusore w'igisunzu, ndamureba araza abandi bati ko shaho uzi kuragira inka imwe niyayo wabiraje, ati yewe naragiraga inka zitabarika, inka imwe niyo ibyo byananira, ati rwose ngiye nzi kuragira, ati ngo tugende. Abaramfashe anjyana ahantu bita muri Tunda, abo muri Tunda Imana mwijuru bahe umugisha, nabanye nabo neza. Boss wanjye yitwaga Manweli, bakunda kumuhimba bisosi, uwo niwe wari boss wanjye, yambere boss mwiza, n'umudamu we Azera w'umwarimu kazi, nawe ndagushimiye, Imana mwijuru guha umugisha. Noneho ngeze kwa Azera bamfata neza, barambwiye ngo tuguhemba ibiceri 700, njye numva ni nka miliyoni, shingiye ko nehe bambwiraga ngo bazanye bamemba ibiceri 400, uwo bambwira ko bazanye bamemba 700, numva n'amafaranga menshi cyane, kuko numvaga atanabarika amafaranga, numvaga ari menshi, sinzi no kubara. Ndangije ariko sita ko ntabyo bazi, ko narinzi ngo ntabyo bazi, bari bo gukuyeho ngo bari bamwe bo bankuye, ntabyo bazi n'amakuru bafite. Ngewe nawe gati ngewe uko azi gushira, mujye kungura imyenda, nuko ngura imyenda gusoko, nabwo nanjye sine kubasha kuyigurira, nabwo yatumye kungura imyenda. Bisose ambere umukristo, ambere umuntu mwiza, bari abadevanisiti rwose, ariko bakijijwe rwose, babashaka kuba banyambika amafaranga yanjye, nkabona rwose bayabyaje umusaruro, bakajyambika neza, nkasa neza, nkajya gusenga ku cyumweru, barandikaga bakambohora, nkajya gusenga muri Tunda, nasengeraga muri Tunda, niwo mudugudu wanjye. Noneho nabatijwe n'umubatizo wa kabiri, kuko nyuma baje kumbaza basanga ko niberaga mu ishyamba, basanga simbyibuka ibintu nagize ute niza cyagiye cyankira umwana, babonye ntabizi, bonye basubiza ku gice, nabatijwe Kamabuye, niho nyiho nabatijwe nize gice hariya muri Tunda. Noneho mpageze nahabaye iminsi mikeya gusa, nagize agahinda ko ntahatinze. Nabonye ntangiye kurya ku mafiriti, ntangiye kurya ku muceri, ntangiye kunywa ku mata meza bateretse neza, inka nyifata neza, ndayimva ndayikunda, abantu barankunda, bashaka kugira ngo banjyane, njye nari umukozi utandukanye n'abandi bakozi, ariko Imana yo mu ijuru ibyumve, ntabwo najyaga nabwo nimeze nk'abakozi bavuga ngo hano buhemba ngo bitatu, ngo nongeye guhemba bitanu, oya ngiye nabaga mfasha akazi, nabaga ngafasha, nuko byaga bimeze, numvaga nyine nuko nako, igikuru nuko mbonye ndiye nkanandya nkananywa nkanambara, nta kindi wabaga umfasha. Noneho aho ntabwo natinze, haje kuvuka Satani, yaje kwinjira mu rugo rwabo, aza kuhateza imivurungano, nuko urugo rusa nk'aho ruhungabanye, abakozi twese baratwirukana, nuko umwana ahita araza aramfata w'umuhungu, anyiruka nkanubita Inyamata. Angejeje Inyamata, aje kunshakira akazi mu mujyi Inyamata, ahantu bita Ikarambi.
ikarambi nyamata harantu biti karambi uvuye ahantu biti kayenzi bitukata gutyo gita wambuka karambi arahanjya na umugore w'umuganga akoraga kwa muganga mugabo yari umucuruzi witwa Delife Delife musabiye umugisha mu gihugu cyo mu ijuru imana y'amahoro ibyumve ntizabure kumwitura ibyo yankoreye rwose yangire neza cyane uwo Delife rero ni uyu munsi ni we imana yacishijemo uyu munsi kugeza uyu munsi kuba mbashe gusomera ijambo mbasomeye mwebwe bankurikiye mbikesha umuntu witwa Delife w'inyamata hamwe na mudamu we witwa Dada bangiriye neza cyane nibo bashize mu ishuri Imana ishimwe aho ndabasaba imugisha nibo Imana yakoresheje ni Imana yakoresheje kugira ngo mbashe kwiga banshira mu kigo cyiza cyiza cyane kitwa high school cyo kigo gikomeye cyane kivuga icyongereza gusa nta kinyarwanda cyahabaga ni iki ni icyongereza eh high school niho nize rero niho banjanye kwiga ubwo noneho meka ntangira no sasa ngeze aho ngaho banjanye ngo nge gukora akazi inka imwe niyayo wayiragiraga bamembaga 2007 nge nari mvuye ahantu mpembwa 700 noneho baramwe ati ese inka imwe niyayo twaje tuguhangahe aha hantu mene data muhurikire iyo ukiri mu gicuku hari jamu fite rifite n'ubwo igicuku cyanyuma iyo uri mu gicuku nubwenge ntago bukora neza mbese n'abantu bose bakubonye nabo babona kutuzuye kubera kuri mu gicuku igihe cyo isanti iragera isaha itaragera ntago ubwenge bukora ntago bukora kandi koko nawe urabiza uri kunkurikirana nawe igicuku ufite urakizi ishuri uri kwigura rizi ariko humura ukomere ushikame Paulo yigeze abwira Timoteo ngo Timoteo we ukomeze cyo wagabi uzibukira amagambo y'ingirwabwenge arwanya iby'Imana iri jambo riramfasha ryaramfashije cyane mu busore bwanjye noneho icyo nkubwiye nawe ufate ukomeze uzibukira amagambo y'ingirwabwenge akubwira ko wayobye akubwira ko ngo wicire inzira unyura hangaha oya komeze icyo wafashe ukomeze icyo wagabiwe uzibukira amagambo y'ingirwabwenge arwanya ibyo bikurimo hari kimwe nakuvuzeho Imana mwije tugire neza noneho harangije aramati inka imwe niyayo wanca ngahe nguziteho ndavuga atake nari ndaje kugura mu bakire telefone umuntu ukomeye akomeye yacuzaga imyenda yarafite imangazini imyenda hariya Nyamata yarafite imyenda ikomeye yari umucuruzi ukomeye cyane kandi ari n'umupasiteri n'umuvugabutumwa Imana yamuhaye umugisha noneho arangije ndavuga atake hano n'ubwo ari mu bakire ndareba ubona kudurewa ahantu hatano afite amafaranga we ngiye kwiyanga n'afite amafaranga byinshi nari 500 urumva nabati hari umukozi twabanaga w'inshuti yanjye ahembwaga 1500 ako nkumva ahembwa nka miliyoni kuri njyewe numvaga amafaranga menshi kandi mfite imyaka 25 nange nabatake maze gukora imibare ndabati uyu muntu ahantu ari mu bakeka mbaca amafaranga menshi ndihanukira atuze bose ati tumuzanye mu mu cy'atanu nguyize nguki njyewe bikanze ngira ngo bikanze kumvuze menshi kumbe bikanze kumvuze dukeya umukozi wazaga gufata ako kazi ubundi baheraga muri 15 bakadiringa bakagera kuri 7 bari nko badiringa njyewe noneho mpita mvuga icy'atanu barikanga ngira ngo bikanze kumvuze menshi kumbe bikanze kumvuze makeya mugenye ntekeje ko bikanze kumvuze menshi mwatoke aya niba mvuze menshi nta kibazo muzanye mu 1000 nta kibazo na cy'atanu cyo kigabanya noneho umva noneho neza neza ndumusazi neza bumva birabacanga ngo ya ngo ntabwo icyatanu ari menshi ngo yahumura ngo humura ngo tuzajya tuyaguha ngo nta kibazo ariko bagira ikibazo uyu musore ureshya urya ni ukuntu areshyaga umuntu w'imyaka 25 bakijya hejuru ntabwo bakijya hejuru se ntiwajya kurama nture ukuntu nanganaga sinabereste ifoto ni kuriya nanganaga umusore wajya kurambageza aho ariho hose umusore w'imyaka 25 umusore ufatika ufite amafaranga ye ku bantu bakoze kare abantu bagiye neza n'Imana hakiri kare afite amafaranga menshi cyane noneho ngewe bari ukuntu ndeshya bari ubwanwa mfite bari ikanga uyu muntu ni muzima we ndashobora turuzuye muri bo batekereza gutyo hati nayo cyatanduza tukigwa nta kibazo iyo nka nshuti yanyu unteze amatwi unkurikiye kuri zaburi nshya ndabizi neza ko ushobora kukunda inshyushyu ndavuga amata ntabwo iyo nka wayigiriya santima yo kuyinywera amata yari ya Delife arabizi yari nka yarazanye ibigufwa ifite icyaro yaragamo cyangwa ingurube za kera uyu munsi ntabwo ingurube z'uyu munsi ni insirimu ingurube zanjye zirapavomye cyangwa cyangwa zirapavomye barakoropa urumva ingurube za kera
ntahagariza uyu munsi ziratandukanye umunsi ntago ngurube usanga iba mwiza cyetse abantu nyine batazi korora batabafashe gahunda yo korora neza ariko ingurube uyu munsi ziba ahantu heza ariko iyo nk'ukuntu yasaga yarutwaga n'ingurube iyo yayindiye mu isayo kuko ntiwari kumenya ngo ni gaju ni igitare se ni ibihogo ntiwamenya ngo ubwoko isura yayo ni iyihe ntiwari kuyimenya noneho icyo ngewe amagufwa ameza ashinyitse ndayirebeye inka numva intera agahinda nawe se ubundi uyu mukozi wayiragiraga yahembwa gahuko kunumaga ko umukozi uhembwa agomba kwita ku nka nyine umushahara ukagaragara akayitaho nk'uko akubwira ngo ahembe ibyo wagira ute yakoze imana niba ijambo rivuga ngo imana izahembera umuntu icyo agize ute ibyo yakoze kuko iyo ngira ngo nasomye ijambo rirambwira ngo imirimo ya nyuma nizahesha mbere iki agaciro none aba yati none se nk'uyu mukozi wakoze atya inka ikaba ashoje akazi inka imeze itya uyu muntu koko bose aje kumusezerera yamuhemba kweri umva ngize ikibazo nafashe barambwira ati inka nuyirekura iramanuka hano gutya imanuke rukanka ahantu iruhukira niho irisha noneho ahantu iri buruhukire niho iri burisha uhita utuza uragire nimara guhaga irataha nahise ngenda mbwira yo nsanga ahantu bita mu ahantu batemuruye ibyatsi benda kuhahinga ibigori aho ngaho ikarambi noneho mpageze inka mfata isando abonye isando ukuntu bimeze ndayitunganya neza nkajya noneho nkahitanya negura bya byatsi nkabibindura nkahita nsanga bwa bwatsi butoshye bwakuriyemo bya bintu barunze inka nkahita nyishyiramo uko mbizamuye igahita ibona ko ndimo guhishakira ubwatsi bwiza buryoshye igahita iza yirukanka sayini yari izanye amabondo ibaye icya nahise izinga umurizo ku mugongo turataha dutashye nahise nyine nshyiramo igihindizo hagati ndangije gushyiramo igihindizo hagati ndafunga neza maze gufunga nyizirika hanze maze kuzizirika hanze nagiye fata intuza isa ya sando imwe itiyura macaku nagiye ndatiyura nahitiye kuva saa yine kugera saa munani ndi gutiyura icyo kiraro cy'iyo nka bintu bigera hejuru ku kiraro ndangije mpita niruka nka vuba vuba hahandi naragiye nahabonye ibyatsi ndabizana ndabisasira mbaye kubisasira mbanza ndyamaho ngo numve ko nari meze nk'inka nanjye nari meze nk'inka kandi ndi umusore w'imyaka 25 ndangije muri uko kuyitaho maze gusasiramo maze kubona ko haryoshye nahise njya kuzana amazi ingerekani yuzuye njyana nyicuburiraho ndayinika kugira ngo ndebe ko bya bintu byaza kuyivaho maze kuyinika nahise fata umucyo ndaza ndaharura nk'uko umwe bahiha umugwegwe ndahiha mbivanaho maze kubivanaho byose inka mboneza nyagasura mfata icyangwe n'isabune ndayoza inka ndayoza isa neza tiyeri inka bene data munkurikiye ukwezi kwarashize ayimine mwa bosi batashye ku mugoroba ariko mbere ko bataha kamaze mvire yo rimwe nabwiye umukozi w'umukobwa yitwaga Grace ndabwira ati rekura inka inyana nkame turamenya inka irakomeza nta muntu n'umujyi ubasha kuyikama tiyeri ina yuhiye umubirizi nagiye nsekura umubirizi nyishyiramo ndayuhira maze kuyuhira inka izana amabondo noneho nimugoroba sinigeze njya kuragira kubera ko yahaze yari inyuzwe n'ubwa mbere yari iri igahaga n'ubwa mbere yari inyweye yumva ubuzima inka yawe ko yageze mu kiraro irangije ibona ko amateka yahindutse irasimbuka icinya umugara uzi ko yahindura amateka mbona ko nayo ibibonye nayishima imana ko ihindura amateka nabwo tuwite iyi nka ko igushimye buriya ntigushimye ko ivuga ko iryamye ahantu heza yanariye wite abantu babaga ubu se abantu basi bajya bimenya imana yabatabara basi bakibona nk'inka basi nabo bakibuka ko hari ibyo imana yakoze wowe nkurikiye ndakwifuriza kwibuka ibyo imana yakoze nawe ugira ute nawe wishime imana umwije duhana umugisha noneho inka imaje kunezerwa umukobwa ndabwira ati rero rekura inka nyana inze nkame iyi nka nta muntu n'umujyi uyikama muri uyu mudugudu uretse nyirayo wenyine gusa nta wundi muntu ujya ubasha kuyikama kubera iki se ni nde muntu wankamira inka naragiye ngewe njye inka naragiye nayiragiye nayuhiye nta muntu ujya unkamira inka naragiye ngewe irekure nakoresheje ijambo ngo ngo irekure nina nina ndayisubiza mu cyaro nyibiki ahita araseka umukobwa ajya hasi asetse arayirekura anabati nzanira nkame azana agakombe kakanagize ngira inka naragiye uzana zana ijyaka
Uwe bakama gakome nuni ko bakama nubundi mita ndubura mwamazi bakanwa gacyayi nyine muko nyene nta kibazo ati zanijaga sinshobora kwa mama muna gakombe azanijaga nkashize ngo nje kuvuruga njamba nabiranze aya mita ni kamayeri nyine ukama inka zikomeza inzi ukama inka zikomeza rero njewe nizoroheje zo inzi kuzikama inka ndayikama ndayikama inka ndayikama ijyaga ndayuna muri litiri ebyiri niyayo nyisigira abiri y'inyuma sinayakama inyana imaje gukama na mwamwe mu kwata se mukama yanga nangurutse wewe aya mata se avuye muri nyinka ati musenye abwe nkanye turi kumwe wowe baraguheka none uyu munsi baraguheka ku mugongo baraguheka pe nangije ati nta nubwo ndi bushyira nk'amazi ngiye kubatekera ishyushyu bumve ku nshyushyu y'inka yabo ukuntu imera yabyaye mpari ariko ntabwo bakanywa ku nshyushyu y'inka reka mbatekere ku nshyushyu kabisa baze kumva ukuntu Yesu agira neza ubwo ateka inshyushyu umukobwa baje guteka inshyushyu gutabarwa kw'imana rero haleluya ha gutabarwa kw'imana isaha igeze ngira ngo mbwire abantu bankurikiye ntabwo imana igiterwa ubwoba n'amasengesho wasenze meshi nuko avugije indirimbo ndapfuye ngo biranyishe oya ntabwo ibyo byimye umva nanga mu nkuriki ntabwo intebe y'Imana igenyeganyezwa nuko wasenze amasengesho y'iminsi 7 n'igenyeganyezwa nuko inzara yakuriye cyane ukavuza induru Imana intebe yayo inyeganyezwa n'isaha yayigeze haleluya isaha yayigeze mwese nasenze gake narize gake kuki zitatabaye ariko isaha yari itaragera hari abari imbere yawe mwene ndatumurikiye impamvu utaratabarwa impamvu uva mu masengesho y'iminsi 3 iminsi 5 inkokora ukongera ukayiryaho mu buriri ukongera ukarara ubusa mituweli kabura isaha ntabwo iragera ihangana ushikama isaha ntigera iranyeganyeza intebe y'Imana isaha yigeze impamvu rero haracyaba ari kumu hari abandi bakiri imbere yawe hari abatabaje mbere hari abasezeranije mbere reka babanze batambuke noneho nawe igira ute izi isaha igere noneho isaha rero avuga ngo igiye kugera nanjye isaha igeze yo gutabarwa narize mbari andi mu ishyamba ibirenge bimbyimbiraho ntabwo njye nkiba mu ishyamba murabona ko nambaye insongo nziza ntabwo nari kubasha kwambara insongo ibashe kunkwira ibirenge bye byarabyimbye tambitse ukuntu bire biriya kubera kugenda n'ibirenge mu ishyamba rya zone ntabwo ni kwambara inkweto mu nkwira ariko sigaye nambara inkweto bikagenda neza irankwira nkaberwa nkatebeza bikagenda neza isaha igeze iyo isaha igeze Imana irute irakora noneho bose reka zatahe sasa bazaga nijoro nka saa yine nibwo bageraga mu rugo bavuye mu kazi uko umugore yavaga mu kazi agahita yitira kureba umutware noneho bagakora akazi kasoza bagahita batahana nijoro noneho njye niryamira mu ntebe noneho mu gihe ndyamye nsinziriye ndicura n'abantu ngo bosi aje yaje yananiwe nyine arimo kwayura nyine yananiwe ahubwo atarone se atari yashaka do witwa ngo iki nitwa Jean Marie sha ndebera agakombe hariya njye gukama ndebe ko nabona agacyayi sinaranywe agacyayi tino no sema kabya none ndayiva muko kuye baba umbe ko umurano ubu none ndayiva musi koko timuzete nakamye rwose nguma nayo mwijuru we irishya no tubonye none ho mana yaje kukibata kubujije kweri kukibata kubwiye gara kuki utamubwiye ko inkita gikabona umuntu wese ubonetse nawe timuzete yana kamye rwose nakamye ngo mbere yuko ngira icyo mvuga banze bazane mata bakamye ndebe azana amata babonazanye ikigaga cyunamutse cy'inshyushyu gusa akubita mwitoje nta muriro bagiraga hakiri mu cyaro umunsi hageze amashanyarazi yagenze neza noneho aturusa mu gitoroshi abona n'inshyushyu akubita ku munwa yumva icyanga ni cy'inshyushyu arangije ati none si inshyushyu yavuye mu yega mu nka yawe yafashe igitoroshi ajya kumurika mu nka mu kiraro cyiwe asanga inka ye ntayirimo asanga harimo indi nk'isaha y'ukuntu y'ibihogo y'igaju nziza ikeye ihaze n'amabondo biramucanga none si inka yangiriye hari uriya mumaso w'inka yawe mu kiraro iyi ni ya nka yangiza ati nyarasize mu cyati niyo data we ati data ahise ahamagara umugore we sinzabyibuka n'iryo joro ndaryibutse we iryo joro ndabyibutse yahise ahamagara umugore ati data amwita data rero ati ngwino urebe imana iduhaye umwana w'imfura ntabwo bakabyara
imana giye baha abana barera bakabakoraho umugisha ntabwo bakabyara ayise hamagara umugore wati ngwino ure imana duhaye umwana w'imfura bayise baza bose bare na umugore amaje kureba inka mu cyarukunisa amaje kumva makuru y'ukuntu yakamwe ishushu yuzuye ijyaga arangije bayise banerwa bose banjyana he ku meza njya gusanya na bose ku meza haleluya nibuka imva aho hantu mbere yuko imva hahandi mbere yuko nzaho ngaho haraho nahitiye ahantu nari isahani nariragaho ngewe isahani yanyariragaho abankurikiye yabaga mu miyenzi mu rugo rw'imiyenzi n'ikiko cyanye niho byabaga mu miyenzi umugabo ntanga n'umuhungu witwa Nyangwe Eugene ni inshuti yanjye isahani ho yabikoga yarahazi Nyangwe Eugene ni inshuti yanjye arabizi cyane ko duturanye noneho uwo munsi nibwo nahise njya kurira ku meza kwa bosi nanjye mfata kwirushe ndira ku idongo nshyiraho amafiriti nshyiraho n'utuboga ku imeza ya bosi imana nanjye iranyibuka iryo joro nanjye imana yibuka gusenga kwanjye imana nanjye mbona ku isaha igeze yo gutabarwa kw'imana ntangira kubaho ubundi buzima bwa buzima bwo mu ishyamba imana itangira kubunyibagiza itangira kumanagura amarira ku maso ntangira kurya ntangira gusenga ntangira nanjye kujya nanjye njya kuri altari batangira kunyigisha nanjye kujya njya kubwiriza nuko pasiteri umushuntuza umubyeyi wanjye Delphine ndamushimiye niwe muntu wagiye arambwiye ati rero byanze bikunze uyu mwana shingi ukuntu akunda gusenga azava nk'umuvugabutumwa w'ejo hazaza reka dutange tumutegure ejo hazaza hiwe ukwezi kwarashize gushize maweje ati nyakumembe cyatanu kwashize nk'ikamwe litiro eshanu dada arimo ndabizi arande banafite na televiziyo mu kanya n'abandeba nanafungura vuba ukaza ahita abibona iyi nka ye yakamwe litiro eshanu itarigeze zikamwa ukwezi kwashize ahinduye amasafuriya inshuro eshatu iyaguze ikahita iba ntoya iyaguze ikahita iba ntoya birangira aguze isafuriya ijyamo litiro umunani ukwezi gushize atinya kumpemba icyatanu biramucanga ahita inoti z'igihumbi eshatu si bingahe bitatu nagiye ku bihumbi bitatu inoti z'igihumbi ndabara mbiri ibyuya anesha umutwe nkabona ibinoti binini ni umusozi y'akamakumyabiri n'itanu nuko ntazi kubara ngo ibihumbi bitatu ntabizi bene data ntiratagangaye ariko Yesu ndamushimira ko yanzahuye anyomora igikomere cyo kuba ntazi gusoma no kwandika uyu munsi nkaba nzi gusoma no kwandika nkaba nicaye imbere yanjye ndi kubabwira ubutumwa Yesu ibyo mbabwira ibyo Yesu yakoze akorera ubugingo bwanjye n'urugo rwanjye haleluya amen noneho dusimbuke ho gato yego dusimbuke kubera igihe ikibazo cy'igihe reka dusimbuke nyuma aho ngaho niho byase bitangirira pasiteri avuze ngo reka tukwiteho uzava mu bwiza butumwa reka dusimbuke ni gute waje kurambagiza ubwo hari utuntu dutarutsemo aho hagati kubera ikibazo cy'igihe ni gute waje kurambagiza wari warambagije ukiba muri rwa rugo byagenze bite ntabwo narambagije mba muri rwa rugo aya buri madoka umusomo ntabwo byari gukunda impamvu bitari gukunda muri rwa rugo naje kuko nibyishe kabasi tugire n'ama episode tuzabikora ibindi bimenyetso bivuga ubutaha gusuzanya imbuto dusubukurira aho ngaho dutangira aho ngaho dusubikiye noneho ukuntu byaje kugenda naje kuhava kuko ndi kwiga 2009 njyewe ubundi amateka yanjye Bushombe we yakinnye ikinamico ajya gutangira primaire mu mwaka wa mbere ari nkinamico ariko njyewe twatangira imwe na Bushombe wo mu nkinamico mu runana mujya mwumva noneho ngewe mbitangira atari nkinamico noneho ngewe viza bijya ku ntebe y'ishuri mfite imyaka 25 Bushombe we yari nkinamico ndabizi nawe ntabwo kwari ukwiga ni nkinamico ariko Bushombe uyu munsi ahuye nanjye ngena mu mateka uburyo twatangira ishuri rimwe uyu munsi nanjye nkaba ndangije kwiga ishuri rya Bibiliya nkaba nzi gusoma no kwandika mwabyumvishe ninjye wisomeye Imana yabikoze neza noneho rero maje kugera mu ishuri 2009 nibwo bahitaga bahindura mu Rwanda hose ngo rofone ndumva ari 2009 mfashe kwibuka ndumva ari 2009 bajya mu Cyongereza noneho rero icyo kigo nigagaho cya kigo cy'abangorofone gusa urumva nta kifaransa cyabagamo abantu bavuye i Bugande na headmaster wacu yitwaga Karamage yari umugande imeze nk'ikigo cy'icyongereza gusa abantu bavuga icyongereza umwana wiga mu mwaka wa gatanu primaire ishobora kuba yavuga n'umuntu urangije kaminuza kuri mu icyongereza kabisa akaba atasobwa cya kigo cyiza cyane mamaje guhindura amashuri mu Rwanda ngo icyongereza giha agaciro b'abarimu bafite diplome z'icyongereza bahise bagira agaciro
nigishwaga n'umwana witwa Gakuba n'umwana munkunda cyane yambaye hafi no mukwe bwanjye ndamushimiye nawe yabaye yabanye nanjye yanguriye n'insongo gamwarimu wanjye Rutaru bamwita Rutaru Mutara niwo Mutara n'umwarimu wambaye hafi cyane nyoreje amafaranga menshi ndi mu ndi Nyabugogo ndi mu mvuye gutumira mu Bugesera abasha kumfasha none uyu munsi aracyanzirikana araza kansura niyo ntari nkajya gusura madamu akamusura atinje gusura umuhungu wanjye ndamukunda cyane Imana mu ijuru nawe muhe umugisha n'umwe nawe mubafashije Imana kugira ute kugira ngo intunganyize ama episode y'ubuhamya ndikubwira abantu noneho rero ndangije mumbabarire ijambo nkoresheje ngo yafashije Imana kufasha Imana kundi su mbaye mbisobanureho ntago Imana ifashwa ariko Imana ntago igira amaboko ariko Imana tuyibonera mu bantu yes Imana ntizaza gifate yizane amafaranga izi yamereze izaca mu runaka nga nzanira inkweta nzanira ikoti nzanira ipantaro ntago Imana izaza ngo iyo wumva Imana uriya muntu aba yafashije Imana kugira ute gusoza umugambi wayo kuri nje kimwe ko buryo ari nabayinangira yes ntibabyemera winangiye nyine ariko umwuka w'Imana yahaye ubundi mvuga ko ubu umwuka w'Imana ataramugeraho ubundi umwuka w'Imana iyo yahageze njye ndi kubwiriza sinjye mbwiriza umuntu ngo nkore kibingo kizwa ngo reka kwambara imyenda miremire ngo oya njye nkwigisha gukizwa nka gusengera ukakira Yesu nk'umwami mu bugingo bwawe mwuka wera akagera muri wowe ubundi mwuka wera yahageze byose abikora n'utemera remera rufrata ubuka yarahindura kuba toke wowe wahageze n'ese kwa ntuza kwaza kayo Yesu ko yaharaye amwaga ati ururuka mu giti Yesu yigeze amubwira ngo manura bya bintu bibye nsisha kurana nabyo yigeze bimubwira arahantu mwabisanze ariko umuka hageze wenyine amaje kumwemeza iby'ibyaha bye ni wowe yafashe umwanzu ati manura nabiriya umuka amwaga ati amutungira gatoki tero bya simbishaka nabiriya atangira kugenda yishura kubye kane abo yagize uti abo yambuye uwo rero ntabwo ari Yesu wabikoze ni umwuka wera umwuka wera yatarabageraho rero nyine barinangira ariko umwuka we yahageze akora imirimo n'utwemeza iby'ibyaha byacu yego Imana muje tugire neza noneho birangiye nari ngeze warambajije ukuntu nagiye kurambagiza dufungiraho ngaho dufungiraho ngaho naje na Rutaru wese anzana umutara angejeje Mutara njya kwiga mu Mutara kuko yari mwarimu wanjye wankundaga cyane yaranyitagaho yarankurikiranaga cyane yaranyigishaga nge nize nageze wa kabisi nyize mwiga njyewe narabusimbutse kuko yaranyigishije mu byo mu wa kabiri yaranyigishije byose nigaga mu wa mbere anyigisha n'ibyo mu wa kabiri kuko twara ukundi kuntu twaje kubana byose ndabivuga ubutaha n'ukuntu avuye hahandi noneho rero nzabutanza babwiraho uzanyibutse nzatangirire uburyo nahombye 185,000 by'imyenda wa mubyeyi wanjye yaranguye azi ngo nzikubara njya gucuruza mu isoko inyamata ntazi kubara ntazi no kugaruza birangije byose birashya kubera kutamenya kugaruza nkajya mbwira umuntu ati igaruze akikoreramo akigaruza yabonye ukuntu imyenda yaje gutikira uzamwinangiraho ngaho noneho ndangije ako mubyeyi wanjye Delifenda mushimiye Imana yo mwijuru guha umugisha uyu munsi nzi gusoma no kwandika yabikoze neza ntabwo yari azi ko ntazi gusoma no kwandika ajya kunjyana gucuruza yazi ko arimo kundemera ubuzima yari azi ko ngiye cyane kabone ubundi mu kwezi kwa 12 kwaho yabanje mbere uko njyana gucuruza yabanje anyoreza muri kade jeune amahugurwa y'urubyiruko amaje kubona ko njyewe nkunda gusoma ijambo ry'Imana nkunda kwiga kuko nge nkunda ijambo ry'Imana nkunda gusoma ijambo ry'Imana ndarikunda cyane mu bicuku bya nijoro nge saa 9 mba ntangiye gusoma ijambo ry'Imana ubundi saa 9 nibwo mfashwa neza nibwo ntegura iki bwiza ngiye kuzabwiriza saa 9 abana bose basinziriye umugore asinziriye nibwo ninjira mu ivuga butumwa neza nzakora nzajyana ahantu kuko nibwo nsoma ijambo nkafashwa nta muntu umbwira ngo mpereze inyanya umpereze ubunyobwa oya nibwo mfashwa rero amaje kubona ko nkunda ijambo ry'Imana abatuye umuntu azava nk'umuntu reka mwohereze muri kade jene ajye guhugurwa ibya bibiri no kukwambara ndabikesha Delphi kwambara neza gutya nkanatebeza ndabikesha Delphi Imana imwijije umuhe umugisha baraduhuguye ukuntu muvuga butumwa niwe wandemeye ubuzima ukuntu muvuga butumwa aba yambaye ukuntu ahagarara imbere y'amateraniro ibyo byose batwabihuguriwe kade jene icyangugu niho twabihuguriwe bikesha Delphi Imana yabigeze neza ari nayo n'amateka n'ubundi banyaburebure bw'ikade jene bwo mu rwo rubyiruko njya guhugurwa n'ibindi birebire niho nzahera twikomereza noneho
abaranzanye rero master wanjye Rutaru abaranzanye anzanye mu Mutara mpageze ntangije nkomeza kwiga nkomeje kwiga biza kurangira we akomeje gukora Kigali birangira byanze ko nkomeza kwiga byanze bibangomba ko njya kuba handi hantu ikarambi naho ndahavanja kuba handi hantu ngira ngo ngwane no kwiga ndebe ko narangiza ubwa gatatu byibura ndagwana nako kugira ngo ndebe ko nakwiga aho ngeze bikanga abana bakananiza mugore akananiza bikanga mbese birangira nyine bibaye ngombwa ko mva mu ishuri ntageze mu gatatu ngo nkusose ubwo rero mbwira Imana ati mbara Imana rero ndagushimiye ko wemeye kumenya gusoma no kwandika uyu munsi nzi imibare nzi nana gusoma n'icyapa cy'icyongereza bamwe ngo welcome yes hano babasha kurya nabasha no kujya gusaba nibyo kurya Imana uhabwe icyubahiro none rero witeka rero meza akazi nkore none uyu munsi nzi kubara nzi no kwandika nabasha no gucuruza ndashaka gucuruza muri ngiye numvaga ntabamo muganga nzaba umucuruzi muri ngiye numvaga ibintu bibiri ninika nkarangiza ngenziga umuganga ariko ntabamo muganga nzaba umucuruzi ni ibintu byambaga mu rero uyu musende n'umuntu umucuruzi uri kwitoza gucuruza ndashaka kuzaba umucuruzi ndimo nditoza ikayoza umurenge wa Murundi noneho njambwira abantu ndimo nitoza kandi ndimo nitoza nyine ndimo ncuruza nkacuruza utunga ngo tutatunemba ndimo nitoza ko sindaba umucuruzi ariko mu minsi iri imbere nzaba ndi umucuruzi kuko shingiye kuyavuganye nanjye hari icyo yavuganye umunyarwanda aciye umugani abanyarwanda n'abahanga umunyarwanda aciye umugani ngo intangiriro z'uruhara n'amasoso amasoso rero iyo ndi kuyareba icyo gihe ntibirahagije nibyo noneho ndangije inshuro imaze kureba mu nyisaba iki akazi ubucuruzi ahantu nabaga banyirukanye bamara ibihumbi bingahe bibiri aha niho ngiye gusoreza si byo dufungira bampaye ibihumbi bibiri ngo binjyane bingeze mu Bugesera kandi ibihumbi bibiri ntabwo byangeza hehe nijya kunyuzana Rwagitima Rwagitima ni muri Gatsibo niho twategeraga noneho kandi n'inzira yanzanye sinayibukaga byari ibibazo bibiri sinari nzi inzira yanzanye mvana hehe Nyamata ntabwo nari nzi ko naje ntegewe na Rutaru angeza mu Karambi ntabwo nari kumenya inzira inyura ubwo rero umuntu araza w'umubyeyi n'inshuti yanjye cyane ndamukunda nawe yaramfashije yitwa Zekeri turaririmbana ni umuririmbyi umuvugabutumwa nawe mugenzi wanjye ni inshuti yanjye n'umusaza nubaha cyane nawe Imana mwijuru mu mugisha abaramfashe anjyanye mu rugo nuko anjyanye mu rugo mbwira umubyeyi mudamu we aritabye Imana yatabarutse ariko umubyeyi ndamubwira ati se mama ko mfite ibihumbi bibiri hano mbikuremo inkoko byo gupfa ubusa bya bindi bagize ute mama oya igihumbi rese nkiguramo nari mfite ibintu by'ibishishi by'ibiheri igihumbi rese nkiguramo samona y'amavuta ya samona yavuraga ibiheri yese hasigara n'igihumbi kimwe arayongeramo avuga ati rero wowe igihumbi wigipfusha ubusa ukigura inkoko ahubwo reka mbe umwana wanjye Shukuru afite umwana witwa Shukuru nawe twararirimbanaga yari umuririmbyi twaririmbanaga twabyirukanye n'uyu munsi turakorana umurimo w'Imana noneho rero arangije aravuga ati reka muhe nawe igihumbi agira ati mujye kurangura imineke mujye mucuruza utureke n'utuvoka mujye mwigurira imyenda turi muri abasore mutazajya mubaza amavuta yo kwisiga abana banjye ati yego mujye aba tugira inama ki nziza y'ukuntu twashaka imibereho ubwo twashoye ibihumbi bibiri turangura igitoki kijya gushya gishya mu isoko ry'iwacu rirema kuwa gatanu kishya ari kuwa kabiri giye ari kuwa kabiri abana barakirya barakirya rwose batera ugisere bajya ku kiro ry'abatera ugisere bajyana tujye gucuruza duguramo igihumbi na magana cyenda ibihumbi na magana cyenda Shukuru ati yeti gucuruza no kubimera niba arimo gucuruza duhomba rero ngiye nyere igihumbi cyanjye nyirye urumva uhombe wenyine oya turahomba tweze dore twacuruje nyine turahomba ariko reka duhombe tweze yahise afata mu mashati urakima cyangwa ntabwo ukima nyine aza kudukiza ati umwana wanjye rero igihumbi nyine y'ihombe nyine homba wowe wenyine nta kundi ukomeza ucuruze nyine umwana wanjye buriya yabyanze yabonye ari ibihombo gusa byo gucuruza ntiyabivamo ubu yahise byanga umwana ahita abivamo ngonsigana magana ngahe magana cyenda mpumbi ijana kuri cya gihumbi cyanjye nagiye ndangura ibivoka mirongo itandatu ku icumi z'amafaranga angahe magana atandatu urumva ya magana atatu naranguye agatoki bita kamaramasenge urakora na kazi bita kabaragara hari abakita kabaragara abone kamaramasenge noneho magana atatu nyarangura kamaramasenge za voka Imana iziha umugisha nge nagiye ya magana cyenda nabaje ndayasengera ngo Imana imanze yakuremo umwaka
ibanze ya mwakure sinongere guhomba nkuko nahombye twahombye ubwa mbere ndayasenye nyapfukamaho ndabatu wite aya mafaranga nicyo gishoromaye ni namukanye ihombye wa mana we ndahita mbimbwa kandi umukozi ni president wa korali urubyiruko ni president w'urubyiruko kuri paruwasi ari wacu numva kumva wewe uri muyobozi ugasuzugurika ugasanga wambaye nabi numva izina ry'Imana ryatukwa nabati Imana rero yeranje mu mana bwawe aya mafaranga uyakuremwe imyaka n'ibihombo byose ubundi yatubure nange mana umpereze icyo gukora mu yawe sinza kurwe n'isoni ndi perezida wa korali ndi perezida w'urubyiruko kwitwa perezida ukaba umukene ukaba isake ni ikibazo gikomeye kibari ikibazo gikomeye cyane kuyobora abantu bakugucisha mu ijisho ukaba utabona igihumbi ukaba wambara inkweto zininze mw'amazi kibari ikibazo Imana mu ijuru mbifurije nawe abayobozi babandi mbifurije Imana yo mu ijuru impamba y'urugendo mfite ijambo riri kuvuga ngo impamba y'urugendo nta intego ivuga ngo impamba y'urugendo mbifurije impamba y'urugendo nawe Imana mu ijuru baho umugisha mwebwe muyobora abandi ibaha imyambaro ibaha inkweto ibaha ibyo kugena ibyo kunywa remere kibemeza Imana mwije duhana umugisha noneho maje kuyasengera njya kuranguriza ovoka 60 z'ibiceri 600 maje kuzirangura nibwo nahitaga ndangura kakamana amasenge ka 300 noneho zavoka nzigejeje muri karitse mu Kiyovu abasore b'abakarani batangiye kuzigura ari mbisi kubera kuntu cyari kivoka kingana neza hafi nkuri mutwe wanjye neza noneho babonye ukuntu bingana bati ni turindira ko zizajya gushya tuzasanga bazimaze habonye ajya kwitarira njyewe sengani pika ibihumbi byo bitatu babiri baramwe mu mufuka wanjye kuri ya 600 yakabaragara na ese nkura mu 2200 bine na magana ngahe bine na 200 Yesu nashiba cyane numva ndafashijwe ntangi numva mbaye umuntu umukire numva ibintu byashe nagiye ndangura igiti cy'avoka ku giku ahantu ku mugezi ahantu bita cyafi n'umusaza witwa Ruhigi ndanguza igiti cy'avoka k'3500 gikonda bivuka hasi icyo giti nagikuye 41 naranguye 3500 umugisha w'Imana wumvishije igishoro cy'ibiceri 900 cyenda kikavamo ubushobozi cyuje rimwe ubwa kabiri mvana 1041 ye baba we numva kufata amafaranga nkashya ku ikofi 40 numva birakaze kandi neza nkeneye bika jangwa pe menshi numva ashaka kujya ngo nkumeze mfite mfate ikofi umva muvandi Yesu yageze neza mpeze iyo telefone njyewe mba kwa boss Bosi wanjye nakoreye bosi Karambi ntabwo ndi umuvuge we kuko nakoreye ba bosi benshi nayo umenye wari we noneho mugiye ndi gukorera bosi namuhanaguraga inkweto agiye mu kazi noneho namuhanagura inkweto njye nkahita mfata ikiroso cy'inkweto nkahita nyitambika hehe mu mufuka nanjye ngo numve ko ufite telefone mu mufuka no kuri kw'Imana noneho nkahita ntambuka njye ahantu itagisagara njye kuvoma nkatambuka gutya nabanze nyine gutya nyine harimo ikiroso abakobwa b'abanyamurenge iwacu bigaga hari ikigo abana bigaga babaga mu kigo noneho bakaga ati none se jama batuhaye kabipe mwana ko nshaka kubipa umuntu ati amafaranga yashizemo kabisa kumbe ntibamenye ko ari iki ari uburoso bw'inkweto noneho ati noneho njyewe nifiteho amafaranga kuri simukadi njyewe nyemerera nishyiremo n'umuriro washizemo pe nawe washizemo ihangane ariko ndashima Imana kandi nakiraga ikibazo cy'inkweto harimo ifinigisi dore iyi telefone bita ifinigisi ni android 10 iyi telefone nahenze cyane ntabwo ihenze rata 125 harimo ikiroso harimo telefone ihenze cyane bita smartphone haleluya Imana ibigira neza rero imaze kubikora nuko amafaranga batangiye kuza cya gishoro cya 900 Imana itangiye ishyira ngo iki umugisha nagiye kurangura ubwa kabiri nkomeza ndabika mbonye 70 ku mufuka wanjye ariko mbika nshaka nayo ngendera amafaranga Imana yitima ikibanza haleluya Imana impa ikibanza cy'80 kibanza umuntu aje ku kigero cy'5 nyiraryo ko nyiracyo atashaka kugurisha arayanga amaje kuyanga noneho igihe cyo kugurisha kigeze araza arambwira ati Jamari shakira umukiriya wihuse hano abonye ikimasa ashaka kugura ashaka ko kincika none se niba ufite ikibanza ati mvayo nkweke bose ufite umudugudu rwose mwiza cyane uyu munsi umudugudu wanjye ufite agace k'600 nanaguze 80 n'ahantu hari iterambere harakomeye umuntu yaje ejo ndamwe ati ngo 600 ntabataye ntabwo bivuze ngo na miliyoni bumvu bifite agaciro gakomeye cyane ikibanza ubwo noneho ndangije n'amatero ndetse ahantu wahigurira niba ushaka makeya ijana mama iry'itanu ndayanga ariko wowe kubera ko nishaka kubera ko ufite ikibazo gikomeye neza ijana wituhatwara wumvije ijana kandi ifite angahe 70
n'abatuzi nayo ifite 70 yonyine gusa none n'abatuzi nibindi waguha 80 se 80 kuba ko numvaga ko nini kopesha 10 byibura byaba harimo akantu turadinga ajya kuri 90 biranga birangiye yemeje 90 nijoro mu gihe ndyamye imana yo mu gihe cyo mu cyo yakupangiye bayagupangiye ndyamye mbona nijoro ndimo ndabwira abafundi ngo nimupime babasa nkari gukubaka inzu yanyu ngo mucisha hangaha ngo mupime mu manure gutya munge mukatishe gutya semana ndakangwa te semana cyano hantu ko hananiye ko amafaranga zina bushobozi zifite ese wahampangiye nahanje none ndyamye numvejwe ira mwata hantu niho nguhaye mwana wanje iryo jwi ndumvise ati aho kanya telefone itarasona saa 10 zuzu telefone birasonye isonye nitabye aramwateje amatava mbwire ati yamye ngwe na yemeye kabisa na yemeye ndahaguhaye rwose ibintu hatwaye tuze mu gitondo uze twandike turandikiranwa tumaje kwandikirana muhezi 70 ngwe ati 10 rero ari nkopa ntaryo mfite nuko imana mu ijuru imaho ngaho gucyo hashize iminsi mike ya igera mu mwaka itimereza aho hafa aho ngaho hari umusore ushiti yange wahaba ari watuye kwenda kuzaturana biba ngombwa ko agurisha araza arambwira ati ngwino kugurishe wowe uhigurire ni wowe n'undi ufite munsi y'urugo hanjye kwe kuzaturana uhigurire nahawe aha barahangurishije rero naho imana mu ijuru barahamaye imba ndahaguze naho imana ibirandura imbago ihagira ufite umudugudu wa Duburi mfite 26:30 uje kumva uyu Imana yabigenza neza irambyije ndavuga turi iteka rero ni nakubwiye ko ntazagusaba umukobwa wawe utarampa inzu yanjye bamubwiza ukuri nashatse nambaye impeta afite 30 niki naratinye gushakira mu nzu y'ikode umuntu yigeze kunyirukana ikarambi saa 11 aranyirukana ngo nimuvire mu nzu niba nafite 7 icyo gikomere kirankomeretsa ndakomereka umutima wanjye urakomera bati mfata umwanzuro mbwira uwiteka ndi gusenga nijoro ati wite ntubonye ukuntu banyirukanye saa 11 nta mukobwa wawe nzakwa kutarampa inzu yanjye mfata umwanzuro gutyo maje kumpa inzu rero ndabwira ati wite kandi ndashaka ubukwe nshaka kunkorera ubukwe ubukwe bwa wundi rero nasabye cyagiye mfite imyaka 12 bwasohoye mfite 30 niyo ndibwo nambaye impeta wamute sindwo yanyambitse imana mwije nk'umugisha wanyambitse impeta nyuma y'imyaka 20 yose ntegereje iryo ki iryo sezerano nuko ndangije rero nuko byageze ngo narambagije nte igihe cyarageze nyine mbwira imana ati noneho mana ndashaka ubukwe ndashaka ubukwe nta mafaranga afite akuko udufaranga twose yari amaze kudushyira he ku nzu ariko nyuma kudushyiraho n'abati mana ndashaka umugeni ubupfubyi bwaranzonze bwarandiye ndashaka umugeni ndashaka unyubakira mbwira imana senye isengesho rikomeye mwabasore mu nkurikiye ndashaka kubabwira ijambo aya magambo ngiye kuvuga biri mu yakuri cyane cyane mwabasore mwe n'ujye ujya gusenga usaba urugo uzajye witonda mu gusenga wa musore unkurikiye nawe wa mukobwa we mujye mwitonda muje umuvandimwe wacu Theogene yavuze ijambo ejo bundi ngo mugire mushake umwuka wera nka maneko mumutunge kugira ngo ababere maneko umwuka wera nka maneko afite akazi akora wowe utazi hari ibyo akurinda iyo yagiye kuneka araneka ati si umugore akwiriye uriya mugabo ese uyu mugabo akwiriye uriya mukobwa wanjye abanyubashye maneko ni icyo ashinzwe rero rero mujye mwitonda mu gusenga ujye uvuga ati witeka ntuzase we usikora abantu basenga usikora abantu basenga nabi basaba nabi ati mana ngo ndashaka umukobwa urangije kaminuza ndashaka umukobwa w'umubakire ufite amafaranga menshi uwo muntu ntagasabye nabi kweri asabye nabi sengwa ati imana ashaka kumufasha uzampanagura amarira natewe n'iki n'ubuzima imana yo mwijuru izamugupangira nubwo avuga ngo ntabakobwa bazima bahari ako barahari abazima barahari barahari nuko rero ndangije saba imana umugeni irangije imana umujuru inkorera ubukwe ku itariki 20 z'ukwezi kwa 2014 nibwo imana yankoreye ubukwe bwiza Imana yankoreye ubukwe bwiza nta modoka n'imwe nta n'umwe natumiye ufite imodoka nta muntu n'umwe nigeze ntumira ufite na moto mubona nta nshuti nari mfite zikomeye reka reka inshuti nari mfite niza mu nzu y'Imana kandi ntawe ufite ubushobozi bwo kuba yanzanira imodoka reka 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 uretse umukire umwe wenyine ajyaga ndaranguraho utuntu tw'udusukari n'utuntu tw'ubuto yigeze kuza arambwira ati Jean Marie mwana wa mama numvise ko ufite ubukwe ngwino nkubwire amakuru meza ati rero ndabizi ko uri umukene uri impfubyi nta shinge nta rugero none rero ngiye nkwemereye imodoka ebyiri ivatiri na dina wowe zishyiremo amayesase uzabwira abanyetero bagufasha gushyiramo amayesase ndabikwemereye mitamagara umugore wanjye ati sheri ati ngiyeho imodoka ndamaje kuzibona naziteguye ziraharire wowe ibindi wirwaneho ngiye imodoka zabonetse
shiranye taravivura ati sawa munda kugwa zibonetse noneho ntangira wati mana uri umugabo imana umugisha ntangira kumwirata ngiye gusengira ambwiye ati mwana wanje ngiye nkunda icyubahiro imana yacu kundi icyubahiro mbavande mwe mu nkuru y'imana y'umugugu cyo mwijuru yari yavuga ngo ntago izemera ko icyo cyayo igisanya niki n'umwana w'umuntu irangije ifata imana mujuru we irangije mu minsi mikenke yo guhumbya ivatire mu mwobo dirimburi kayonza ibwe mu mwobo ayita ayiva ayita gurisha ya dina yaranyemere kugira ngo ije gukoresha iki ya vatire yavuye kuva mu mwobo kayonza iva muri garage ahita yigurisha aza kumemagara ku itariki 12 ubwo buza bakwita iki 20 z'ukwezi kwa kabiri mu kwezi kwa aramamagatu rumva mwana wa mama naya manito ngewe sinyishoboye imodoka zose nazigurishije zanesheje umutwe nitadazigurisha zose iyeranje birwaneho nuzi ko nazengereye miranya ndazengerera kandi mpagaze kubera ikibazo icyo cyose gikomere cyakabi nahise nkomerekera ku kanya mvuye muri petition ubwo none biba birancanze na mitampango mpango wo gutoroka gutoma mu gina zamburi ndabipanga ndi uwumwe ndatoroka ndagenda batubungiye ndigire mu Bugesera nishishayo umugore namamagara zambure ngeze mu Bugesera hari icyumba nagiyemo maje kukijyamo ngiye gusenga Imana ikora ku maso y'umupasiteri umwe w'umushumba mukoze ku maso ati Imana imbwiye ko ufite ubukwe mwa Imana imbwiye ko izabana nawe imbwiye ko yakuma izakumara umubabaro imbwiye ko izaguhanagura amarira Imana imbwiye ko nta n'igitonya nka cyo kwiteke ufite ariko imbwiye ko ije kugukorera ubukwe wowe niyo mugabo Jean Marie we tuza ije kubana nawe izakugira neza Imana imbwiye ngo umugambi wari ufite usubike subirayo kandi imbwiye ngo 2020 byitike ahita za 2020 arabimeza undi ahita za muri 10 ndameza 5 ndameza 5 aho ngaho abantu ko turi mu cyumba nahita nza ku 45 bitangaruka vuba bavaje gukora ubukwe yacu ndo bafata ibara urakoze kumfata iriya urakoze kumfata ndataka neza mu ngino nyine nayo namukwepye byarangiye urakoze ibyo kabaye Imana ifata iriya rero iraza ndayishimiye ko itemeye ko nkorwa n'isoni cyangwa umugeni wanjye ngo akorwe n'isoni Imana ibikora neza noneho rero reka nihute ngereho ku bukwe noneho rasasa ku munsi w'ubukwe bauri bisa bahungu bita imvuga ngo hahiye koko kumunsi w'ubukwe harahiye koko kumunsi w'ubukwe saa moya na 45 yemwe bene data munkurikiye na 45 zageze kandi tugomba guhaguruka ka saa 2 nta n'igare rirahagira nta n'umuntu n'umwe wa basi wazanye moto njyewe nigeze mbona ntaho ubukwe bw'inshuti yanjye arangije ataha mu modoka ya umugeni amushyira mu ya modoka y'ibeni imwe y'amabuye y'umucanga we niba tuwite niba ntagukoreye ubwana bwanjye mfite imyaka 12 nkaba ndinze kungana gutya nkigukorera mwite niba naragukoje isoni ndakwinginze iyi modoka y'amabuye ntuzayime rwose mu bukwe bwanjye ariko kuwa kabiri kuwa kane saa moya na 40 mbonye bicaye nzaza fata imana noneho ya beri noneho neza pe birakomeye nta kibazo noneho mbabarira nubwo navuze ko akundi nkiraka nkakwikaburaho ngo sinshaka noneho yime ya modoka y'ibeni noneho izi ako kanya na 45 zikubisemo numva telefone irasonye telefone isaha y'Imana igeze nabwira komeje kwambwira ngo iyi saha igeze Imana igira ute irakora iyi saha igeze y'Imana yo kugutabariraho iyo saha igeze nibwo intebe y'Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru inyeganyega none iyi saha igeze na 45 zigeze telefone birasonye ndayitaba ati karame nini ya mugabo jamari tuvuga ati ye nuko ndi kuri groupe de karambi urahagana he ati none se uje gutaba uko bwanjye ati yego ati komeza umanuke niba uri kumwe n'umumotari ukomeza umanuke uransanga hano ku muhanda aho mpagaranye na pari urahita utubona ubwo rero wenda numvaga nyine ko atuze kunumva avuze amazina yanjye yombi ngiye kubona mbona igikaka kiri kumanuka kiva mu mujyi wa Kigali kimanuka hepfo kiva mu isantere iwacu ahantu bita Karambi kuko nari ndi mu Kiyovu ahantu bita Kwazakera abantu barahari barahazi noneho mbona kirimo kitabona zigendamo abantu b'abayobozi ariko zimwe z'abakire bakomeye cyane rwose ishobora kuba igura nka 30 nziza cyane noneho arangije noneho pari wanjye aramwe ati none se izi modoka z'abakire zije muri kino cyaro igitondo iyi modoka ije kugira ute igeze none rwacu itera ibinyoteri aho duhagaze ko namwe kuturi abagabo babiri arangije amanura ikirahure munakiramanutse mbona umugabo wambaye rineti
arangije ati none se niho ni mugabo jamara ati njewe ati imana imbwiye ko nje gutaha ubukwe bwawe mu modoka tugenda vuba ngiye kunjyana iwawe ese nica modoka tugeze mu modoka tugeze wanje kura nk'imiceri kura nk'ibintu byo gutunga umugore ngo ntazasonze nyuma y'ubukwe yeye isaha y'Imana igeze we n'umuntu ararya ntabwo nari nzi kurya saa sita sinenzi kurya mu gitondo reka nandyaga amandazi n'icyayi gusa nuko namvuka nibyo byari bintunze mu busore ntabwo nari nzi kurya ariko ipanga imiceri y'umwe pakisitani ipanga ibishyimbo ibyo kwambara amashati ibyo kwambara mu kwe bwanjye irabizana babishompikiye muri Simba supermarket mana we ntangiye gufashwa yagiye kubishopinga tutari kumwe nanambaye mbitabira ahura mbona we uzi ko Imana izi gupima we uzi ko ipima umuntu ikashyiraho neza umuntu atahari nshima Imana ko ituzirata izi n'ukuntu tungana umva nawe nkurikiye Imana mu ijira kuzi ibyawe isaha ntiragira ihangana isaha igere Imana izatabara kandi ushikame uti umva uzibukira amagambo gusa kurwe arwanya ibyo by'Imana bikurimo umva ayo magambo y'inyirwa bwenge narimo kurwanya ikimana kuvuzeho shikama ukomere isaha y'Imana igeze izatabara nuko arangije tuba turagiye aramwe ati hari n'izindi modoka ziri kuza niko kugenda hamagara ayobora abantu turahanahanaha katanahana mu mujyi wa Kigali modoka ziramanuka baparika mu marembo kwa data bukwe baraparika bamuparika bashyira baparika abantu kugenda barunguka ati ariko uyu mukobwa wacu bamushingiye umuryango ukomeye na data wacu na mama wacu akowe uzi ko umuntu ubaha Imana afite umuryango ukomeye uzi ko afite umuryango ukomeye mu ijuru dufite umuryango ukomeye no kuri kose ndashima Imana ko mu ijuru hari Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru itubereye umuryango mu ijuru hari umuryango we nta nama y'ubukwegezi banye mu bukwe bwanjye nta nama nimwe y'ubukwegezi ba ariko ndashima Imana ko habura guko mu isi bicara mu inama zibe ndashima Imana ko mu ijuru ho bicaraga bagakora inama y'ubukwe bwanjye bagakora imodoka zizakora izitatwara umugeni izakora bakwe bakazipanga byose kabikora nibyo nzambara nibyo nzarya ndashima Imana sinigeze nsonza Imana yisinga buringaburiye nuko ibikora neza ndayishimiye ko yabikoze neza Imana mu ijuru byumve nyihereje icyubahiro nongeye nyihaye icyubahiro ko yabikoze isaha yayigeze Imana mu ijuru baho umugisha murakoze kandi ubuhamya bwawe abantu bakuremo ijambo rita kwizera Imana ihamagaye umuntu ikamwohereza wewe uhagaze ku muhanda uri kwifuza ibeni hakaza imodoka byabereye ikarambi ndashima Imana ko ni ikarambi ibi bintu ubutumwa zabureba nanone umunsi ntibarabyumva iyo miryango ahantu yavuye yazanye izo modoka ntibarabyumva n'umwe baracyavugishwa hashize imyaka 8 nanone umunsi ntago barabyumva izo modoka zavuye ntibarabyumva ariko iyo mwijuru njye ngo mbamenyeshe ko mwijuru iyo twakurikiye haleluya iyo mwijuru twakurikiye ifite ubutunzi kuko ijambo ryamwe ngo ibyo mwisi byose data niki ni ibyayo niba se barayubahishije kuko tutazari tugabiza ni bimwe natanye nkubwira nti abantu ntago bizera ko ari data bizera ko ari data urumva aho niho hari ikibazo data yasatumwe umwe mu bana aho ati hari murumuna wawe ugiye gukora ubukwe yego murumuna wawe uko agiye gukora ubukwe wicaranye imodoka ngaho bite ni nayo mpamvu yamenye uko ungana kuko data ntabwo umubyeyi ayoberwa ingano y'umwana ni ukuri niyo mpamvu yohereje ibyo wambara bikukwiriye yego ashyiraho n'ibizagutunga byose abishyira ku murongo yego ahubwo icyo tubura ni ukwizera ko hari data wa twese yego kandi hakongeraho ijambo ngo mwiza mwiza babyeye bo mwisi bo bajya babi kabisa ariko ni data wa twese mwiza umenye ibyo twibwira Imana ishimwe cyane bo kubera ikibazo cy'igihe reka ducumbikira aha tuzasubukure ko harimo ibintu twasizemo hagati yego ya ni byinshi keretse igiterane cyabaye bakamba nk'amasaha atatu ariko ntabwo ntibyaragira ariko ko zayinda tuzatuvugana zajya kubwira uro
wo kubwiriza mu giterane cyane. Ngemba ni naho fashizwe igiterane nk'abantu mwibumbi habiri iyo ndi kubwiriza nicaye kuri hanze apana apana mu rusenge hanze nibyo bimfasha. Ngiye nibwo mfashwa cyane kuko nibwo numba numva amavuta manuka ubu rero ntago byakunda ko nabisorezamo hano ntibyakunda. Nkubi ijambo ry'Imana twasomye ako banyime havaga ku ijambo ry'Imana gatoya iminota 2. Twasomye ijambo ry'Imana vuga ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura iragwa imiyagira imivura atemba ngo byose ngo byikubise kuri iyo nzu ngo ariko iyo nzu ntigeze igwa ngo kuko ngo yarishinzwe ngo impamvu itaguye ngo yishinzwe hirata ku rutare noneho hepfo ku 23 turavuga ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye nawe ngo ntayakomeze ngazaba nk'umupfapfa wubatse inzu yehe ku musenyi ngo imvura iragwa ngo imivura atemba ngo byose ngo byikubise kuri iyo nzu ngo kugwa kwayo kwabaye kunini kwezi gute itemba. Umuntu rero utishingikije ku ijambo ry'Imana, umuntu utubatse ku ijambo, umva ubukene buraza bukamurya gake bukamukubita gakeya byo umusore araza akakubita ku ibere ryiwe agahita yumva agahita atereka amaso mbese akumva neza n'ibintu biciyemo akaza akamugurira ijipo akagushaka mukobwa wowe unyumva ndakwinyinza ukomeze icyo wafashe wowe ukomeze iryo jambo ukomeze wizere Imana wa musore ukomeze wizere Imana mu ijuru dufite Imana izabana n'abihanganye. Haleluya. Uya ah uyu munyu iri jambo gice cya 24 ngo ngo umuntu wese wumva amagambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatsinze ku rutare. Uzi ko ari abantu bakaka ku rutare we wubatse ku rutare nange inzu yanjye rero na intego y'ijambo iravuga ngo iyo wubaka niyo uzabamo. Ye wa mukobwa uri unkurikiye, wa musore unkurikiye, wa mugiye unkurikiye, iyo wubaka niyo uzabamo. Utekereza ukuntu uri kubaka, uri muri ubaka ute? Ese mu kubaka kwawe amagambo arimo arakugusha akakuvana muri korali? Ese amagambo arimo aragusenyera urugo? Tekereza uri muri ubaka ute? Ese inzu yawe se ishinze ku rutare cyangwa ishinze ku musenyi? Tekereza nawe utekereza aho inzu yawe ishinze isaha. Nusanga ishinze ku musenyi uhita ugira icyifuzo muri kiganza dusengana Imana. Nusanga yubatse ku rutare nabwo uzamura icyifuzo kugira ngo Imana igukomereze amaboko kugira ngo nawe yasaha nigera uzatabarwa uzabwira abantu imirimo yakoze ko ibyo yavuze yabisohoje. Imana mwije tugire neza. Ni ukuri umubyeyi wubatse ku rutare ntago ajya anyeganyezwa n'inkokora zo mu buriri bamukubise, ntago ajya anyeganyezwa n'uko umugabo atanshye yasinze. Uwubatse ku rutare ntago ajya anyeganyezwa uko igitenge cyabuze, ariko wubatse ku musenyi ubukene buraza agahita agwa. Wubatse ku musenyi perezida amwe ati wowe ndaguhagaritse kubera ko wishe gahunda, agahita yongeza icyumweru cya kabiri wowe nguwo ntuzanye perezida ntuzanye umutindaho. Ari ku musenyi niba umuhagaritse ati kubera ko yakererewe yishe gahunda agahita yongeza ikindi cyumweru cya kabiri, uwo ari ku musenyi ntabwo yubatse ku rutare. Abubatse ku rutare uyu muhagaritse rata nyina wawe perezida keshi iyo umuhagaritse ati ejo ntuzaririmba arara ku muryango wawe akwiye ati perezida waretse kuko nkazaririmba kuhari ntajya amapfa ashirizwa wamba bari bakaririmba kuko perezida kunazongera kwica gahunda. Perezida ntabwo byareka kukubabarira ahita kubabarira ejo ugahita ujya muri korali kubera ko inzu yawe yamaje kubona ko iri hehe ku rutare. Imana mwije tugire neza rata mbifurije kubaka ke ku rutare. Uwiteka Imana isonga byose turakubashye ubwoko bwawe rata Yesu turi imbere yawe. Hari benshi barimo gukurikirana iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana, turi mu mwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana, tuvuga n'imirimo wakoze kugira ngo Kristo bibashe gukomeza abandi. Data mwiza, udukurikiranye n'abashi badukurikiranye iyi saha bamaze kumva neza ko Mwami Imana isumba byose gukomeza icyo bagabiwe bakagikomeza, bakazibukira amagambo y'inyurwabwenge bakakomeza bagashikama bakihangana. Tumaze kumenya neza ko Mwami Imana isumba byose isaha igeze, nubwo inkokora ziba zarabaye nyinshi, nubwo ibajomba byabaye byinshi, nubwo Mwami imyambi yabaye myinshi, ariko bakihangana. Tumaze gusobanukirwa neza ku isaha igeze ujye ubasha gutabara kandi ugakora. Isaha yawe ntigirenga ya Yesu. Ndagushimiye Kristo, nkimara gusenga nkinginga mwetse ababyeyi babonye bumvishije ijambo banakurikiye uyu mwanya kwa dufite abo nabo ndabasengeye. Mwami Imana isumba byose, hari abazengerejwe n'ingombi inkokora zo mu buriri zabazengereje, hari abazengerejwe no kubura ibiryo byo mu muryango, hari abazengerejwe no kubura minerevale dore amashuri agiye gutangira. Kristo
abo bose Kristo genda ucinzira ucagagura iyo migozi ijambo rya muri njye yavuga ngo iyo migozi zamoshe umutima ngo uzaza ucu iyo migozi cagagura iyo migozi y'ubukene ucagagura iyo migozi y'inzara ucagagura iyo migozi y'uburwayi hari abarwayi indwara zitandukanye hari n'izaburiwe urukingo hari n'izaburiwe imiti hari n'iz'abaganga bashobewe batazi ubwoko bwazo abo nabo turabasengeye Kristo maze ukimara kubakiza ubaremera amashimwe inzi neza Kristo hari icyo namenye ngira ngo mbwire abandi nuko iyo umuntu ari mu kigeragezo ukahita imutinzamo uba urimo gukusanya ubuhamya azabwira abantu mu gihe azaba yasohotse mu kigeragezo data mwiza rero reka ubahe gushikama bashinyirize bafungwe Kristo bafunga umwuka be kuvuza induru be kuba nk'ihene uwiteka ihene twamanamaje gusobanukirwa neza kwi mu matungo azikoga itungo ryitwa ihene riri ku mwanya wa mbere ariko ngo igituma rirohama ngo nuko litinye ikigeragezo rivuze induru iyo rivugije induru amazi ahita yinjira mu nda yamara kwinjira mu nda igahita risoma yamara gusoma amazi rigapfa mbere kubera gutinya ikigeragezo wite ndakwinginze ni ukuri ubwoko bwawe abakobwa abahungu abagabo ababyeyi bari imbere yawe reka ubaye kuba nk'intamarata Yesu ubarinde kuvuza induru wahumuka wera bashoboze kugira ngo data mwiza abe kuzakorwa n'isoni kuri wa munsi urakoze data urakoze kubarinze urakoze gukijije abarwayi urakoze gushyigikira ababyeyi urakoze gushyigikira abagabo n'abasore barimo kunyumva bateze amatwi iki kiganiro urakoze kwikwemo kuyubahisha tuguhereje icyubahiro kuri umwami w'abami none iteka ryose mu izina rya Yesu nyabaje nizeye amina.